byiza kuri ukurikiye televiziyo Rwanda muri aya masaha twizere ko mukomeje kumererwa neza aho waburi hose ku isi ngigusuhuza ndi Uwera Jean Maurice tukaba tugiye kuganira ni ikiganiro kiza kugaruka by'umwihariko ku bijyanye na Ndi Umunyarwanda umurage tugomba guharanira gusigasira ndetse no kwimakaza ibi turabikoma hari impamvu byanga bikunda tubikomojeho biraterwa no ku muryango Unity Club intwara rumuri ubinyujije mu mushinga wa Ndi Umunyarwanda Integration Project ndetse n'abandi bafatanya bikorwa wateguye amarushanwa ya Ndi Umunyarwanda mu mashuri makuru na kaminuza akaba ari afite insanganyamatsiko mu kanya nari mvuze igira iti Ndi Umunyarwanda umurage tugomba guharanira gusigasira ndetse no kwimakaza muri iki kiganiro ntago ndaba ndije nyine kuko byanga bikunda ntago ingingo twayifasha hari abatumirwa matumirwa dufite ni honorable Rosemary Mbabazi akaba ari umunyamuryango wa Unity Club akaba na ministre w'urubyiruko n'umuco turi kumwe kandi na madame Josephine Murebwayire akaba ari umurinzi w'igihango ku rwego rw'igihugu hari kandi n'abanyeshuri babiri baraza kudufasha aba nabahize abandi mu marushanwa yo kwandika inyandiko ngufi kuri Ndi Umunyarwanda icyo tuza kurebera hamwe nk'intego no kongera ubumenyi by'umwihariko bw'urubyiruko kuri Ndi Umunyarwanda no kubusangiza bagenzi babo n'abanyarwanda muri rusange reka tubahe ikaze muri iki kiganiro ndetse n'abatumirwa twizera ko bumerewe neza honorable minister natangira mvuga nti amarushanwa ya Ndi Umunyarwanda mu mashuri makuru na kaminuza muri hadusobanura ho gato yo kugira ngo tuze kumenya abatsinze ese bigenda gute agamije iki yego murakoze cyane yenda mbere yuko tuvuga n'aya marushanwa twagira ngo twibutse abanyarwanda n'abakurikiye gahunda ya Ndi Umunyarwanda ariko cyane cyane dushingiye kuba kuba abanyamuryango ba Unity Club intwara rumuri Unity Club intwara rumuri akaba yarateguye gahunda ifatanyije na komisiyo y'umwe n'ubwiyunge n'abandi bafatanya bikorwa mwagiye muvuga by'umwihariko rero Unity Club intwara rumuri akaba ari gahunda cyangwa umuryango watangijwe na nyakubahwa Madame First Lady Madame wa President wa Republika akaba hashize imyaka 25 uyu muryango ushinzwe uyu muryango rero ukabamwo abanyamuryango bagizwe n'abaministri cyangwa nabo bashakanye kandi ubaye umunyamuryango ni umunyamuryango igihe cyose ntiducyura igihe ni umuryango rero munini ariko muri gahunda dufite muri uko gutwara urumuri ni ukubaka ubumwe bw'abanyarwanda akaba ari rero ari ubutumwa turiziza imyaka 25 no muri ibiganiro turimo dukora no gufatanya n'abanyeshuri n'abarinzi b'igihango na komisiyo y'umwe n'ubwiyunge ni mu rwego rwo kwizihiza imyaka 25 tumaze nk'uhararu muri Unity Club ariko mu bikorwa bimwe na bimwe duteganya cyangwa twateguye muri ibi bihe ni gahunda y'amarushanwa ya Ndi Umunyarwanda mu mashuri akaba ari nk'uko mwabivuze harimo abafatanya bikorwa batandukanye Minisiteri y'urubyiruko n'umuco komisiyo y'umwe n'ubwiyunge Unity Club intwararu muri ikigo cya gisirikare cy'Anyakinama n'abandi twagiye dufatanya iyi gahunda ariko twari dusanzwe n'ubundi dukora gahunda mu mashuri mashuri makuru n'ayisumbuye amashuri makuru na kaminuza twari tumaze igihe tujya gutangaho ibiganiro by'umwe n'ubwiyunge cyane cyane muri gahunda ya Ndi Umunyarwanda nyuma yaho haza kuvuga igitekerezo duti ese twashyizeho n'amarushanwa tukareba nibyo twabaganirije igihe kirekire hafi imyaka ibiri ishize ese twabishyira gute mu buzima bwa buri munsi ese twabigira gute ingiro imvuga akaba ariyo ngiro narono rubyiruko ruri mu mashuri makuru na za kaminuza iyi gahunda bagenda bayishyira mu buzima bwabo bwa buri munsi ariko bafashe n'abandi kubyumva bafashe n'imiryango yabo kubyumva nicyo nuko igitekerezo cyatangiye hanyuma kufatanye n'inzego zitandukanye dutangiza amarushanwa ari mu byiciro bine ayo marushanwa turareba cyane cyane inyandiko ngufi cyangwa zo wakwita essay writing inyandiko ngufi zivuga kuri yansanganyamatsiko mwavuze tukonye tukareba indirimbo zuba kumwe bw'abanyarwanda zishyira hamwe abanyarwanda no kuba kubwiyunge kurusha kubatandukanye kubacamwe ibice icya gatatu ni imivugo nayo igaragaza imyumvire yo kuba kumwe bw'abanyarwanda kubaka Ndi Umunyarwanda n'ubwiyunge nanone icya kane ni ikinamico
ikinamico ngufi. Tukaba rero twaratangiye ku cyiciro cy'akindi kibanza, ubwo ari ibicumbi igiciro bine, icya mbere ni izo nyandiko ngufi. Abanyeshuri rero turi kumwe nabo uyu munsi ni abatsinze icyo cyiciro cy'inyandiko ngufi. Tuzakomeza na biriya byiciro bindi bitatu bikurikiyeho, ariko ni mu rwego rwo kugira ngo dufatanye nabo gutanga ayo makuru, kwigisha bagenzi babo no kugira Ndi Umunyarwanda gahunda ya buri munsi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Aya marushanwa rero azakomeza. Amarushanwa azakomeza, ariko buri rubyiruko mu buryo bwo kubageraho cyane cyane abiga mu mashuri makuru na kaminuza, hari uburyo butandukanye ubutumwa bugenda bubageraho. Genda mwaza kubitubwiraho, kuko hari abo ushobora no gusanga baracikanwe, se babashije kubimenyeshwa bose, babimenyeshejwe mu buhe buryo, ese ko tubona batsinze ubundi baba baratangiye amarushanwa bangana iki? Nibyo, uburyo bwo kunyuzamwo ubu butumwa n'impamvu twahisemo imivugo, indirimbo, ikinamico, ni uburyo bworohera urubyiruko bakunda kumva kurusha kujya gutanga ibiganiro. Kuko twari twababwiye yuko twari tumaze igihe tujya gutanga ibiganiro muri ano mashuri makuru na za kaminuza, ariko tureba ubundi kuko twaraganiraga tukajya no mu matsinda tugatanga ibiganiro muri ruhame, mbwirwaruhame kwangiza tukajya no mu matsinda. Ariko ibyifuzo bagiye bagaragaza batari ko mwaretse tugashyiraho n'ibiganiro no kwandika inyandiko ngufi no gukura ikinamico n'indirimbo, kuko indirimbo yihanze uyu munsi irakomeza ubuzima burebure cyane kurusha we nyirindirimbo, bugakomeza ubuzima bw'iyo ndirimbo, bukomeza bwigisha Abanyarwanda benshi aho atanagera. N'iz'ikinamico n'iki byose n'ikinamico turavuga dute rero ko dushaka uburyo mubereye urubyiruko bifuza, ari nabyo banasabye. Ariko murabajije muti se byabagezeho bite, byageze mu mashuri yose se? Aya marushanwa yakorewe mu bigo umunani, yenda sinabona umwanya wo kubinyuramo cyane, ariko ni ibigo umunani za kaminuza n'amashuri makuru. Tukaba twarabinyujije kubera ibihe turimo, ntago twagiye twakoresheje ikoranabuhanga, tubicisha ku maradiyo n'amateleviziyo, tubicisha ku mbuga nkoranyambaga, tubicisha ku ma website y'amashuri, ku buryo babyitabiriye ari benshi. Dukora n'amakipe atandukanye azasesengura bya bintu banditse kugira ngo turebe ibihiga ibindi. Nubwo byo twakoresheje yenda mu myaka itaha iki cyorezo nitugitsinda, bizadufasha kugira ngo tugere hirya no hino, tunabegere kurushaho. Ariko kubera yuko urubyiruko rwinshi ruba ruri mu ikoranabuhanga, ruba ruri rukoresha imbuga nkoranyambaga, twabonye babyitabira, ariko tuzagura no mu yandi mashuri. Murakoze. Madame Josephine Murebwayire, muratubwira gato ku bijyanye kudusobanura nanone n'urubyiruko rudukurikiye kuri Ndi Umunyarwanda, kuko hari ababyumva bakumva ntabwo yenda bari biteguye ko hazazamo n'amarushanwa. Wakongera muri rusange ukaduhereza ishusho kuri Ndi Umunyarwanda kugira ngo nubifatira nyenda umwaka utahazamenya habi atangirira? Murakoze cyane. Ndi Umunyarwanda navuga ko ni nk'umurage u Rwanda rw'iki gihe turimo rutandukanye n'urwa kera, rurimo kuduha no guha urubyiruko kugira ngo bumve igihugu cyabo icyo ari cyo n'icyo barubereyemo. Ndi Umunyarwanda rero yatangijwe koko na Unity Club iyobowe na First Lady Madame Jeannette Kagame. Bababwiye ko hashize iyo myaka yose marayumvise ari ukugira ngo koko urubyiruko cyane cyane urwari ruto cyane mu gihe cya Jenoside n'urwavutse nyuma ya Jenoside babashe kumva itandukaniro ry'igihe cyashize n'icyo turi mu munsi. Rega buriya hari urubyiruko azi neza ko ari Umunyarwanda, ukongera kumubwira ngo Ndi Umunyarwanda akabavuga ngo kuki ngomba kubyibutswa? Tubijyane muri ubwo buryo, kuko hari igihe avuga ati se kuki ngomba kwibutswa ko Ndi Umunyarwanda, akabiburira igisobanuro kirambuye. Nibyo, Ndi Umunyarwanda igituma uyu munsi abyibutswa cyangwa n'abanyarwanda muri rusange babyibutswa, nuko habayeho igihe cyo kuba batandukanye kandi ari bo. Yego. Habayeho igihe cy'amacakubiri cyane cyane byazanywe n'abakoroni. Abakoroni basanze u Rwanda rurimo abanyarwanda bahuje, bafatanyije imiyoborere, imikoranire, imibanire, bayobowe n'umwami n'abarushinzwe kuruyobora, ariko bashyize hamwe, ari mu ngabo, ari mu miyoborere, bari hamwe. Ariko abakoloni baje batandukanyije abanyarwanda mu byiciro bikurikije n'ibyiciro babahaye bimeze nk'ibingibi twita wenda by'ubudehe, ariko icyo gihe babise amoko kandi atari amoko. Bafata amoko ya gakondo yari ariho y'abasinga n'abanyiginya n'abega,
bayagira abahutu abatutsi n'abatwa babatandukanye bitewe n'imiterere n'imibereho ya buri cyiciro bituma abanyarwanda biyumva ko batari bamwe icyo gihe rero haje no kuba amacakubiri koko yerekana ko badahuje bamwe bataba bavuye aha ababaje mu gihe kiniki aba n'ubu bwoko bituma haza amacakubiri n'imiyoborere noneho iza kubishyigikira imitegekere y'icyo gihe yashyizweho n'abo bakoloni batangira gutatanya abanyarwanda niho habyaye genocide yakorewe abatutsi icyo gihe rero genocide ihagaritswe byagaragaye uko abanyarwanda batatanyijwe bagomba kuba umwe umwe ugizwe n'uwo bitwawe ndi umunyarwanda mu gihugu cyanjye cy'u Rwanda mu mico yanjye y'abanyarwanda bituma ndi umunyarwanda ivuka muri icyo gihe murakoze minister buriya urubyiruko bitewe n'iby'amaso yabo abona n'iby'amatwi yabo yumva hari byinshi hari fashion hari ibijyanye n'imibereho ubuzima bwa buri munsi rimwe na rimwe kongera kumubwira ngo ndi umunyarwanda ndetse ukanamubwira uti bitekerezeho mu buryo bwagutse harije avuga ko bitamureba kana byita imvugo ya politique kandi muri rusange nkuko umubyeyi amaze kubidusobanurira hano niryo zingiro ndetse ni naho ejo hazaza ho urubyiruko iyo avuze ngo ntago bindeba n'imvugo ya politique mwamubwira icyo akakanya turavuga urubyiruko politique ni ubuzima bwa buri munsi ngira ngo umubyeyi yabisobanuye neza ati hari imyaka myinshi cyane twabayeho twigisha kuba abahutu n'abatutsi n'abatwa yego kandi mbere yaho twa dufite ndi umunyarwanda kuko ndi umunyarwanda yari nk'ubuzima bwa buri munsi byateraga abanyarwanda ishema guharanira iterambere guharanira kukirwanira igihugu cye uko biri kose atirebamo ubunyiginya atirebamo ubwega cyangwa ubusinga ahubwo akirebamo umunyarwanda ariko ibyo yavuze byose by'amateka byatumye u Rwanda ahubwo bashyira imbaraga muri bya bice cyangwa ibyiciro by'inzego z'ubuzima bashyizemo imbaraga kurushaho kugira ngo badutandukanye babone icyuho cyo kuducamo amacakubiri no gukora ibyo bifuza kugira ngo batubibone neza urubyiruko rw'uyu munsi arwo bavuga bati iyo ni politiki ariko hari politiki mbi nanone yasenye ikintu gihugu hari na politiki nziza turimo tuvuga niba ari byiza kuki bibahangayikisha ngo ni politiki politiki ni mu buzima ushatse wayijyamwo ushatse ntuyijyemo ikubamo ikubamo uzarebe iyo habaye gahunda buri umwe ayigiraho ibitekerezo abigiraho ikiganiro akabitekereza kuko ni ubuzima bwawe bwa buri munsi ubijyamo utabijyamo birakureba ariko gahunda ya ndi umunyarwanda icyo cyane cyane tugamije ni ndi umunyarwanda ni ubuzima bwawe bwa buri munsi ushatse ndi umunyarwanda yanayishingiraho agakora isoko y'ubucuruzi ikaba isoko y'ubucuruzi ndi umunyarwanda ashatse yayishingiraho akubaka ikoranabuhanga ndi umunyarwanda ashatse yayishingiraho akigisha mu mashuri ndi umunyarwanda ashatse yanayishingiraho n'ubukerarugendo nicyo nshaka kuvuga ko ari ubuzima bwa buri munsi birenze politiki politiki ni umurongo uvuga ngo turubaka ubumwe bw'abanyarwanda twese tukagendera muri ubwo bumwe bw'abanyarwanda yandi cyo twakwifuza mu rubyiruko ni ukubishyira mu buryo urubyiruko byumva ubuzima bwa buri munsi ni nayo mpamvu twashyizemo imivugo indirimbo ikinamico ibiganiro ibiganiro bigufi kugira ngo babihuze n'ubuzima bwabo bwa buri munsi bumve ko ubunyarwanda si amahitamo ahubwo ni umurage reka twumve n'urubyiruko kuko turi kumwe na Tio Tuombe John ni umunyeshuri muri kaminuza y'u Rwanda ndetse na Ahishakiye Desire ni umunyeshuri muri kaminuza hano mu mujyi wa Kigali Tuombe John twizere kumeze neza cyane umukanya gato minisita yavugaga ati igikeneye gukomeza gushyirwamo imbaraga ni uburyo ki tugomba kwisanisha n'imibereho yabo ya buri munsi muri kaminuza yego koko hari amarushanwa kuri ubu ndetse mwaranatsinze felicitation ariko dusubire kuri insanganyamatsiko kandi umunyarwanda umurage tugomba guharanira gusigasira no kwimakaza muri kaminuza ubuzima bwa kaminuza buzamo kubyuka ku wa mbere ugomba gutanguranwa na mwarimu ku ishuri ufite kat ugomba gutegura ufite ibizami ufite ubushakashatsi ugomba kujyamo ariko nanone nk'uko minisita yabitubwiraga politiki ni ubuzima bwa buri munsi bw'igihugu ibyo natangiye mvuga ko ndi umunyarwanda hari igihe urubyiruko ruyifata nk'imvugo ya politiki urabyumvute cyane cyane mu ishuri urubyiruko muri iyi minsi bagomba kwanga abana b'ubu rimwe na rimwe turagoye ariko
ari umugabo umwe avuze ngo ushaka kukuyobora uko ashaka aguhindurira izina. Nuko ngo igihe utari uriwe kugira icyo uri cyo biragoye. Ndi Umunyarwanda muri kaminuza cyangwa se politike muri rusange uvuze politike wumva ko atari ikintu kikureba. Ariko ntabwo avuga ngo iki kintu ntikindeba kandi ari uwo ngo uri kuvuga ngo ntikindeba kandi nikigomba kubura icyo. Rero rimwe na rimwe urubyiruko turabona ntabwo bikureba ariko no kwirengagiza cyane. No kwirengagiza no guta wa wundi uriwe. Niyo mpamvu tubona rimwe na rimwe n'abakura ukazavuga tubona muri iyi minsi wari uri hanze uvuga ngo ubutegetsi byakagenze gutya ariko wagera imbere y'ubutabera icyambere ukora ukihakana igihugu. Biragoye ari ku rubyiruko aho twakabaye turi twose twakwetse ko ndi ku ishuri ndi kwiganje niga uburezi nzarera nde nzarerera he ese abo nzarera bazagenda bate aho niho politiki iri ntabwo urubyiruko twakirengagije kuko nyine ni ubuzima tugomba kubamo kandi tugomba kubaha kuko niho twahawe niho tugomba kuguma uyu niwe murage nibwo ubutaka bwo nyine twahawe kugira ngo niyo edeni yacu ntandi hantu dufite tuzajya. Rero kaminuza uvuze ngo abanyeshuri bagenda babyumva cyane cyane nka kaminuza ndimo kuko kwiga uburezi higamo no kwiga kuyobora ntabwo benshi bajya kure yaho turi muri uwo mujyo turi muri urugendo gusa ntihaburamo bake ariko byibura uri ku ishuri ubona ko barabyumva neza kuko niho bava abayobozi. Urakoze. Desire, wumvise uburyo ki John yadusobanuriye ariko muri rusange iyo urebye muri kaminuza usanga hari uburyo ki kuganira namwe nk'urubyiruko muri ku ntebe y'ishuri rimwe na rimwe bisaba ubundi buhanga bwihariye butari y'amajambo y'imbwirwaruhame y'abayobozi. Hagunda kuzamo n'ubundi buryo butandukanye cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga. Turebye ku mbuga nkoranyambaga ukanatubwira uruhare rw'urubyiruko mu kwimakaza Ndi Umunyarwanda. Wambwira ko uruhare rwanyu ku ishuri muri kaminuza by'umwihariko rugaragarira hehe? Ngira ngo wenda nagiye kure ku byo nyakubahwa Honorable yasobanuye kuri Ndi Umunyarwanda kuko yavuze ko Ndi Umunyarwanda ariyo sano iduhuza nk'Abanyarwanda kuko ni igihango cyahozeho cy'Abanyarwanda twese. Kugeza uyu munsi rero umuntu wakwihakana ari Umunyarwanda yavaho ntabwo ari Umunyarwanda kandi ari Umunyarwanda afite umuco umwe n'undi bari mu gihugu kimwe bavuga ururimi rumwe n'undi bari mu gihugu kimwe ndumva uwo muntu hari kwaba arimo gutandukira. Ndi Umunyarwanda rero kuri uyu munsi uko tuyibona cyane cyane na bimwe bica ku mbuga nkoranyambaga usanga muri make dufite nk'imbogamizi cyane cyane kuri ibyo bica ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ugasanga bamwe baravuga ati Ndi Umunyarwanda ntishoboka mu gihugu cyangwa se bakavuga ati ubumwe n'ubwiyunge ntibushoboka ariko tubanze turebe mu gihugu cyacu ese twabana gute nk'abanyarwanda ese amateka twaciyemo aratwigisha iki? Nuvuga ngo tumaze kuraba amateka ijya twigisha n'ibihe twanyuzemo niyo hantu tugomba guhera tuvuga ati iki kintu koko cyarabaye tugomba gukirwanya mu buryo ubwo ari bwo bwose bushoboka. Ntekereza ko rwaba urubyiruko baba bakuru baba n'abandi bose bafite uwo musanzu wo kubaka igihugu bakarwanya iyo ngengabitekerezo iva ku mbuga nkoranyambaga. Ngira ngo wenda niyo usomye nka bimwe mu bitabo cyane cyane nka raporo ya Sena ivuga ku ihakana n'ipfobya ya jenoside bibera ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ku rupapuro rwa 85 bagaragaza ko imbuga nkoranyambaga ari kimwe mu bisenya umunyarwanda muri iki gihe. Nk'urubyiruko rero iyo umuntu akoresheje ikintu runaka cyane cyane nko mu mategeko turavuga ngo wenda nk'urugero wenda nka self defense iyo ugiye kuri self defense ku kintu ni ngombwa kugira ngo umuntu icyo akoresheje nawe ugikoreshe. Nimba uyu munsi tubona imbuga nkoranyambaga ziza zisenya umunyarwanda kuki twebwe tutakubaka imbuga nkoranyambaga ngo natwe tubasenye dukoresheje imbuga nkoranyambaga? Ni ngombwa rero ko urubyiruko twubaka imbuga nkoranyambaga natwe zigaragaza nibura amateka twanyuzemo ko tudashaka kujya gusubira muri ayo mateka tukagaragaza ibitekerezo by'ikirando umunyarwanda kuko Ndi Umunyarwanda niyo sano iduhuje. Nta bandi turi bo turi Abanyarwanda ntituri Abagande ntituri Abatanzaniya turi Abanyarwanda. Iyo tuvuze Ndi Umunyarwanda twumva umuco umwe uduhuje nk'Abanyarwanda
tukumva ururimi rumwe ruduhuje nk'abanyarwanda nta bandi ro dusangiye ururimi nta bandi dusangiye umuco usibye twebwe abanyarwanda nk'urubyiruko nekereza ko rero buri munyarwanda wese urubyiruko rwose rufite umusanzu wo kugira ngo urwanda iyo ngenga bitekerezo iba kumba nkoranyabaga murakoze murakoze nyakuba ministre uhari umusaruro byanga bikunda mutegereje muri aya marushanwa ari muri kaminuza mwaho tubwiraho murakoze cyane umusaruro wa mbere nukumva ibitekerezo byiza bya Desire na mugenzi we iyo wumva babyumva neza babisobanura neza bakabishyira mu nyandiko bakabikangurira bagenzi babo babisoma kurusha ibyo twe tuvuga bakurikira ibyo bavuze kurusha abandi bose kuko nurungano umusaruro wa mbere nuwo kumva bisobanura nkuko babisobanura neza kumva ari ibyabo bakumva barabyumva bakumva barashaka kubigira ibyabo bya buri munsi bakumva bashaka kuzabiraga abanyeshuri bazigisha kumwe bamwe n'abarezi bakumva bazabitoza n'abazabakomokaho uwo ni umusaruro ukomeye cyane twifuza ariko icya kabiri ni ugushyiraho urubuga gutanga urubuga kugira ngo babiganire ntibabura ahantu bazaganira kubaka ubumwe bw'abanyarwanda ariryo soko y'iterambere ryacu ariho ariryo pfundo ryo gutuma igihugu cyacu cyatera imbere kuko ntaho dushobora kugera tutubatse ubumwe buri umwe asenyera hano ndasenyera ariko iyo mushyize hamwe imbaraga mukazishyira hamwe igihugu kirihuta mu iterambere buri umwe akumva icyerekezo ahagana umusaruro ukihuta tukabiraga n'abazadukomokaho n'abandi Rwanda rugahoraho ikindi cya gatatu ni ugushyiraho urubuga rw'ubushakashatsi kugira ngo urubyiruko byo twaza tuvuga ngo se ndi umunyarwanda ni politike cyangwa ndi umunyarwanda ni ubuzima kumenya ngo ni ubuzima bwa buri munsi babikoraho ubushakashatsi ntibabice hejuru ngo bigene ngo ndi umunyarwanda yego turi abanyarwanda ariko nabivuze hari igihe twabaye abahutu kurusha abanyarwanda hari igihe twabaye abatutsi kurusha abanyarwanda warajyaga kwihisha kubera ko uri umututsi cyangwa ukajya kwihisha kubera ko uri ibi n'ibi niyo mpamvu rero twumvaga barenga gusa kuvuga ngo ndi umunyarwanda yego ni byiza turi mu gihugu kimwe mu misozi igihumbi n'ibibaya byinshi tuvuga ururimi rumwe dufite umuco umwe dufite imyumvire imwe ariko se bisobanuye iki ku buzima bwa buri munsi birasaba gufatanya birasaba gushyira hamwe birasaba kuzuzanya birasaba inzego zose z'ubwiyunge n'ubumwe nkumva rero iyo bagiye mu bushakashatsi babona byinshi kurusha natwe ibyo twabonye byatuma banashakisha imiyoboro banyuzamwo kubaka umwe bw'abanyarwanda kurusha uko abandi yenda abatubanjirije natwe bo bakamenya n'uko abazabakomokaho n'icyiciro kiri mu isi y'ikoranabuhanga kurusha uyu munsi uko babikora neza kubirushaho utwumva n'ubushakashatsi nabwo twabushyiramo imbaraga cyane cyane dufatanyije na Desire ubushakashatsi muri kaminuza izi topic mujya muzitanga nk'abagiye kuzikoraho ubushakashatsi niba bidashoboka kuri ubu bona hakorwa iki kugira ngo bishoboke so nahari bagenzi bawe ku ishuri babyitabira kubikoramo ubushakashatsi research izatangwaho igitabo n'amanota ya kaminuza birashoboka ngira ngo iyo ni na gahunda dushishikarizwa cyane cyane ku banyeshuri baba barangije amashuri icyiciro cya mbere cya kaminuza iyo bagiye gukora ikintu cya dissertation kwandika igitabo uhitamo topic ariko iyo topic ishobora kuba iri sociale n'uburyo buri legale nguvuga ngo ndi umunyarwanda nicyo kintu cyambe dutozwa cyane cyane mu bigo by'amashuri cyane cyane kwandika ibitabo nk'iyo tugiye gukora cyane cyane nka research muri research ntekereza ko utakura cyane cyane nk'igitabo ariko utagiye mu mateka y'u Rwanda kuko ikintu cyose ukoze rya bitegeko amateka y'u Rwanda arakugonga akuzana muri cya kintu nk'urugero ntawe ushobora kuvuga ngo wenda icyaha cya genocide utagiye mu mateka y'u Rwanda uko byagenda kose birakusaba kugira ngo ugere muri amateka y'u Rwanda usobanure uko byatangiye imva n'imvano byose bisobanure ntekereza ko ikintu cy'ubushakashatsi muri kaminuza kiraba cyane cyane kuri gahunda y'u Rwanda iyo tugiye kwandika ibitabo cyane cyane bisoza amashuri hari ukuntu topics muri kaminuza bazirwanira ugasanga wayitanze n'undi yayitanze ugasanga abantu nka batatu bayihuriyeho bigenda bite kuri izo nsanganyamatsiko cyane cyane zigamije kuri ndi umunyarwanda bona muzihanganiraho ku ishuri cyangwa ni imwe n'ebyiri biba bimeze bite ntekereza ko biterwa na topic wanditseho ariko ntekereza ko abantu badashobora kuvuza topic cyane cyane amatopic menshi twandika nko muri kaminuza nkanye niga amategeko aba ari legale cyane cyane kuko ntekereza ko nka topic wanditseho iri legale akubwiye ko wenda nk'urugero nanditse nka topic wenda iva kuri genocide uko byagenda kose harimo ingingo nzagongana nayo zivuga ku mateka y'u Rwanda izo ngingo zizasaba kugira ngo nsobanure ninjire mu mateka undi nabashobora kuzana indi topic wenda iri
wende vuba kuri politiki kuri constitution nawo uko byagenda kose azana amateka y'u Rwanda uko u Rwanda rwiyubatse uburyo constitution yagiyeho uburyo byagenze muri make urumva n'uburi nawe ya mateka y'u Rwanda araza kamugonga abo bantu yo bahuriye kuri ya topic imwe uko byagenda kose n'ubundi hagirageze kubyute guhubuza n'ubundi amateka bayahuriraho igihugu cyacu Rwanda nibyo honorable yavuze ati politike n'ubuzima bwa buri munsi bw'igihugu reka gato tugaruke kuri madame Josephine Murebwayire tuvuge kubijyanye n'uburyo cyabona gahunda za leta by'umwihariko mu kwimakaza ndi umunyarwanda mu rubyiruko bari kutubwira ubuzima babamo muri kaminuza ariko hari na gahunda za leta zitandukanye ziba zifasha urubyiruko ndetse na leta muri rusange kwimakaza ndi umunyarwanda mu rubyiruko muzibona mute nakoze cyane ye gahunda za leta bose nabanza nkavuga ngo ndashima kuko ibyo leta ikora uyu munsi ishaka gushyigikira urubyiruko kuva ndetse mu bana batoya mu mpinja mu bakuze kugeza bakuze bageze mu gihe kitwa urubyiruko gahunda ya leta rero mbona nziza cyane kuko bahera hasi bagahera ndetse no mu nzego zo hasi z'imidugudu kugira ngo bafashe rwa rubyiruko gukurira muri wa muco muri bwa buzima bagaragaza ko leta ibari hafi nukuvuga urubyiruko rwose rusabwa kujya mu ishuri cyo ni cyambere urubyiruko rwose rusaba kujya mu itorero uko bishobojwe icyo ni ikindi urubyiruko rwose rusabwa kujya mu nzego za leta n'inzego z'ubuyobozi aho bishoboka hose no mu buryo babishoboyemo nta urubyiruko ruhezwa bitandukanye n'igihe cyashize uyu munsi baravuga ati nta mwana udakwiye kujya mu ishuri n'udafite ubushobozi afite uburyo afashwe abana barerwe neza bakurire mu biganza bihire niko nabyita ndeba nkanga bashiraho irerero kuri bari ababyeyi bacuruza nk'agataro ukabona bashizeho ishuri n'ababakurikirana abo bana ibyo ni ugushyigikira rwa rubyiruko rw'ejo hazaza kuko umwana azakurira mu muco mwiza mu biganza byiza azagera naho yumva agomba kurera n'abazamukurikira muri kaminuza mu mashuri yisumbuye ibiganiro biratangwa baba uburenganzira bwo kwishakashakira nabo bakamenya igikwiye. Kiraho ngaho tugaruke gato ku nyungu zo kurera society kuze gutyo barasangira mu irerero. Barajya kwiga nta uhejwe niyo baba ari abakene. Cyaraharo waburaga amahirwe yo kwiga kubera ko babo nta bushobozi. Barahurira mu bikorwa bitandukanye bakiri bato. Izihe nyungu ziza kuvamo nyuma? Inyungu ziza kuvamo nuko wa mwana atazisanga hari umuruta. Bose barangana kuko barira ku isahani imwe. Bakaganirizwa hamwe bagatandukana bajya kuryama niko nabyita wenda kuryama ntibaryama hasa ariko n'uyu munsi nzi uko hahandi ku ishuri kuri ya meza buryo wo musangisa hane musangira n'umutima kuko ntawe bayacuza undi ariko kera ntago byakundaga uyu munsi umwana w'umukene aratsinda adafite ubushobozi akarihirwa nashima nka first lady mu gikorwa akora cyo gushaka abana b'abahanga cyane cyane b'abakobwa akabashyira mu ishuri akaba bakabarihira bakabakurikirana bari abana kera ntago byashobora ko bajya kwiga batahaga batize kubera ubukene atari kubera kubura ubwenge uyu munsi rero mbona ari umusingi ukomeye cyane leta ikora ku buryo ejo hazaza hari urubyiruko ruzaba rufite ese kubura amahirwe nkayo ngaho ikiri muto bishobora gutuma utiyumvamo igihugu cyawe na sosiyete ukuriyemo cyane rwose cyane kuko iyo wabuze amahirwe abandi bayafite usanga utangira kwibona ko utari umuntu nkabo urugero nabaha ni nk'urwanje nanone yo kwiga nta buze ubwenge kubera amateka kandi nari mfite nari ndi mu ishuri ariko mbuzwa kwiga nicyo nitwa gacyo cyaryavangura umututsi ababyeyi bari bamfite ko ntarezwe n'ababyeyi banjye nta kazi bari bafite bari bakuwe mu mirimo kiriya gihe umuntu yiyumvaga ko atari umuntu umuntu akumva yataye agaciro wanagira no mu bandi ugasanga nta gaciro ufite rero n'uyu munsi ruriya rubyiruko rudashyizwe hamwe ngo rufashwe hamwe rufashizwe hamwe buri wese mu rwego rwe n'ubundi basanga batandukanyije bakazahigana ariko uyu munsi nibaze yuko biyumva kimwe bakibona hamwe nta cyabatandukanye nk'umurinzi w'igihango hari amahugurwa y'abarinzi b'igihango yabaye tariki ya 18 na 19 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka tubwireho muri rusange n'inyungu mwamaravanyemo inyungu navanyemo nuko icyambere nk'umurinzi w'igihango cyangwa abarinzi b'igihango twabonye ko tugomba no kwaguka tukavaho turi tukegera n'abandi bose kandi twabashyira icyo twahawe
cyambere no kumenya uko witwara mu bugiye guha ikiganiro cyangwa namahugurwa ugomba kugenda uri wowe kandi ukivuga ukuri utabiciye ku ruhande kugira ngo wawundi uganiriza amenye umubwira uwari we naha mujyana ko nawe yahageze icyo ni cyambere ikindi nakuyemo nuko nabonye yuko umuntu agomba kugira uko ayobora ibyo biganiro ahantu abantu n'ukuntu ibyo rero wenda twese nitwaye tubifite ariko nkanje nakuyemo ikintu gikomeye cyane cyo kumenya ko nitwara muri societe ngiyemo gutanga cya kiganiro no kumenya abo mbwira no kumenya uko mbibwira nkiheraho kugira ngo babashe kumva kwaho navuye nabo bahava bakageraho nageze urakoze honorable amahugurwa y'abarinzi b'igihango by'umwihariko ayo bari guhabwa na Unity Club ifatanyije na niko mwatubwira muri rusange ese aya mahugurwa akubiyemo iki muri rusange ageze ate akubiyemo iki murakoze cyane ngira ngo yabisobanuye akubiyemo uburyo bafite ubuhamya bafite ibigwi bafite ibikorwa bakoze impamvu banabihisemo nk'indashyikirwa barinda icyo gihango twavuze tuvuga cya gihango duhuriyeho nk'abanyarwanda tuzanaraga n'abadukomokaho bari basanzwe rero barabahisemo kubera ibigwi byabo kubera ibyo bakoze ibikorwa by'indashyikirwa ariko buri umwe abikora uko abyumva ibiganiro ari ukujya gutanga ibyo biganiro ari aho batuye ari ukubamenyekanisha kugira ngo abaturage aho batuye babamenye ariko no kudufasha kwakunga ubumwe bw'abanyarwanda impamvu y'amahugurwa yashyizweho hagati ya komisiyo ya komisiyo y'ubumwe bw'abanyarwanda n'ubwiyunge hanyuma na Unity Club impamvu babishyizeho ni kugira ngo duhuze y'amakuru yanabisobanuye neza ese uzatanga gute ubwo butumwa ufite ibyo bigwi byawe wakoze n'ibikorwa wakoze mu bihe bitoroshye wabitangute kugira ngo abantu babyumve ariko buri umwe atore mu cyo yakora nawe kuko ntago bigomba kugarukira mu biganiro gusa ahubwo ni ukubasigira nko kubasembura ntago rirarenga nawe aho uri muri community muri societe aho utuye ushobora nawe kuba umurinzi w'igihango kuko nab'icyo gihe bahisemo kubera ibikorwa bakoze ariko n'uyu munsi tucyashakisha abarinzi b'igihango batuma rero abandi bumva ko bishoboka bakabatinyura ariko cyane cyane cyo icyari gikubiyemo ni ukubaka bwa bimwe bw'abanyarwanda n'impamvu igihugu cyabahisemo ziranzego twaze tuvuga ni ukubera ibyo bikorwa byabo bakoze n'abanyarwanda nabo uyu munsi babikora ariko bababwira gute ayo makuru yabivuze neza ati ahantu n'uburyo babitanga ayo makuru n'abantu babwira uburyo babaganiza ibyo biganiro se bimwe n'ibyo kubwirwa mu ruhame ibindi n'ibyo kubwirwa mu matsinda ese wategura gute icyo kiganiro cyawe kugeze kuri benshi kandi nabo bazakuremo amasomo yo kwigisha abandi ikintu nyamukuru kinini cyane ni ukubafasha gutegura imfashanyigisho zo kwigisha abandi abo bandi nabo bazaba umusemburo wo kubaka umwe bw'abanyarwanda bisaba iki ngo umuntu abe umurinzi w'igihango w'ejo hazaza bitangira ryari uyu muntu azaba umurinzi w'igihango nta nubwo ababizi ko azaba we ntabwo ababizi ariko umuntu agomba kuba we uwo ari we giti ki akamenya ati ndi umuntu ese ndi umuntu gusa umuntu gusa burya ntatane n'inyamaswa ariko umuntu nyamuntu ufite ubumuntu ubu muntu rero bugera kubandi iyo bugeze kubandi babandi nibo bamenya icyo bakwita cyo ubu muntu nibwihishira ubu muntu burasohoka ubu muntu iyo amaze gusohoka bugira ubuntu bukagira ubuntu w'ubuzi no butazi ubikwiye rimwe na rimwe n'utabikwiye kubera ko ari ubuntu nyine bwa buntu rero iyo amaze kugera kuri ba muntu cyangwa wa muntu baragaruka bakavuga bati uriya muntu ko turi muri societe iri kugenda yihugiraho cyane muri ino minsi bitewe n'ibibazo bitandukanye COVID-19 nayo yongeyemo ibindi bituma bamwe akazi kabura ubushomeri butera umuntu kwihugiraho ubwo bumuntu mu bibazo bikomeye wabusobanurira umuntu ukiri muto gute yabuharanira gute ubwo umuntu mu bibazo bikomeye rero ahubwo niho bubu umuntu uko mu by'ikirenga ushobora no kubutanga kuko byasagutse ariko iyo uri umuntu nyamuntu uduke ufite udusangira n'utadufite kandi ntidushira kuko iyo wagize ubuntu buraza n'ubundi wenda na sinzi ko nakwiheraho genocide yabaye
ntari umuntu nari natakaje umuntu napfuye ariko napfushije n'abana banjye bose ariko bwa umuntu Imana yanshyizemo ko sinabwishyizemo n'Imana yabikoze bwatumye ndenga ko abana banjye bashize ahubwo mfata abantu bamaze bamariwe ababyeyi ibyo nabyita rero ko ari bwa umuntu Imana yanshoboje ntacyo nari mfite ariko nasangiye nabo ibyo mbonye kandi twabayeho uyu munsi rero COVID iciye ibintu mu gihugu cyacu no ku isi hose hari uwisanga afite nk'ikiro cy'umuceri ntabwo yabura gukuraho nirobo ngo aho utawufite ufite ubumuntu ntuburi icyo utanga murakoze ufite ubumuntu ntuburi icyo utanga by'umwihariko ibyo kubibwira urubyiruko honorable ministre kubibwira urubyiruko ruri kubona ko isi iri kugenda irushaho kwerekana kwikubira kwa buri umwe ndakeka byagorana yenda mwatubwira icyo Unity Club iri gutekereza gukora mu minsi iri imbere kugira ngo iryo hame ry'ubumuntu kwiyumvamo ko ubumuntu bwawe udakoze kugira ngo abandi bakubone bushobora kuzatuma ejo nejo ubundi witwa umurinzi w'igihango mu bishyiramo imbaraga mu kiye gipima kuko birakenewe sinzi niba mubibona nkanjye ariko birakenewe wenda muratubwira imbaraga mu bishyiramo kuko birajyana no guhindura imyumvire yabo kuko kubahindurira imyumvire nabyo birajyana n'ibyo bari kubona mu buzima bwa buri munsi hano hanze murakoze hari ubwo tuvuga urubyiruko kugira ngo ni abantu bari ku mugabane wundi ntibari kumwe muri sosiyete yacu icyo tubona mu rubyiruko niko sosiyete imeze buriya ni indorerwamo nibyo batwereka mu muryango uko bimeze bakatwereka ku ishuri uko bimeze bakatwereka muri sosiyete batuyemo uko bimeze noneho twanyu tukavuga ngo ari ku rubyiruko kandi murabizi ko nta gihe hatabayeho abubu ndabona bari abaje n'ibishimye kubera yuko bahoraho hahoraho abu uyu munsi abana b'iki gihe ngira ngo n'umubyeyi akiri muto baravugaga batari kabubu ab'iki gihe hari igihe rero buriya ni ukugira ngo ababyeyi bakebure bakebura abana bumve ko hari indangagaciro zituranga hari abo turi bo hari ibisobanuro hari ibitugize hari ibitugira abo turi bo bikadutandukanye n'abandi niyo bajya mu mahanga bakamenya bati uyu ni umunyarwanda nibyo rero bituma abantu bahora bavuga bati ubu ngubu urubyiruko rw'ubu rurabibona ese urubyiruko rw'ubu nicyo kibazo mbazwa mu hantu hose ngiye murakora iki urubyiruko rw'ubu murakora iki urubyiruko rw'ubu ariko n'ubufatanye urubyiruko uyu rubonye hanze rusohotse rugiye mu myidagaduro yenda ubu ntibishoboka kubera icyorezo cya COVID mu mashuri aho bahuriye hose uhita ubona ishusho yo mu rugo uko barezwe abafite ingenga bitekerezo ya genocide uyu munsi tuvuga ngira ngo mwabonye ejo bundi abana bato bane bajyanywe n'inzego cumi n'umunani mutafite cumi n'umunani bose bavutse nyuma ya genocide yakorewe abatutsi ukibaza ko batabibonye ko nawe geze abibabwira niba ari ku ishuri niba ari hehe ni hehe handi babikwishyiganiye ugasanga cyane cyane imbaraga iyo dushaka kurera urubyiruko dushyira imbaraga mu muryango dushyira imbaraga mu muryango kuko mbere yuko ajya ku ishuri umurezi wa mbere ni umubyeyi mbere yuko umwarimu amubona umurezi wa mbere mu cyongereza niho bavuga ngo charity begins at home uburezi ibikorwa byose bitangira mu rugo kuva umwana akiri mu nda ngo baza babisobanura niba hari amakimbirane mu rugo wa mwana mu nda arabyumva niba hari umutekano mu rugo umwana arabyumva hari naho ababyeyi bajya batanga ubuhamya bakerekana umwana wavutse mu gihe cy'amakimbirane umwana wavutse gihe cy'amahoro urababona bose batandukanye n'imyitwarire n'imyumvire kandi bari mu muryango umwe guhera rero bataravuka kugeza igihe bavukiye aho bakuriye aho bakuriye uko bakuze uko barezwe ibyo byose noneho bigakomeza na ya sosiyete igahita ifatiraho bigakomeza bikagira mu mashuri kuko tukavuga uruhare ahantu hose bagenda baca mu buzima bwabo bwa buri munsi aho rero turimo dushyira imbaraga nk'uko mubibajije muti Unity Club tugira gahunda zitandukanye uyu munsi turavuga iz'urubyiruko mu mashuri na gahunda ya Ndi Umunyarwanda ariko tugira gahunda zindi zihera mu muryango ibiganiro tugira nk'abanyamuryango wa Unity Club tukajya gukora n'ubushakashatsi mu miryango ni ibihe bibazo by'ingutu dufatanyije na ministeri ibishinzwe
tukongera tugakora ubucukumbuzi mu bibanire y'abanyarwanda ubuzima bwa buri munsi tukareba mu mashuri hari ubwo dusaba na ministeri zibishinzwe zikaza kuduha ikiganiro ubu bwo mu bihe bya covid byaroroshye cyane n'abanyamuryango ba unity club bari mu mahanga batari mu Rwanda barakurikiye twagize ibiganiro byinshi cyane dukoresheje ikoranabuhanga uko twakwirinda muri iki cyorezo uko twarera muri iki cyorezo uko twafasha abandi aho dutuye muri iki cyorezo muri ibi bihe turi mu munsi ariko tukanareba na nyuma yaho kuko ntago turi buhere muri covid turayirinda koko ingamba zishakishwe duhangane nacyo twikingize twipimishe hari igihe tubona nyuma y'iki cyorezo ku buzima buzakomeza tugaruke gato kuri ingingo yo kurera mu gihe cya covid ababyeyi n'abana bari mu rugo rimwe na rimwe ababyeyi nta n'ubushobozi bafite bwo gukemura ibibazo byose abana bafite kandi abana baziho ubushobozi ababyeyi rimwe na rimwe ubushobozi bw'ikirenga n'umubyeyi atanafite aho hantu muhabonera igisubizo gute niki mwabwira ababyeyi kuri kino gihe mu bihe byo kurera nk'ibi ngibigoye nibyo nahoze mvuga urubyiruko ntago ari robo ntago ari mashini ziraho n'abantu bumva utangira niko akunda nahoze mvuga uko umurera ntago wabona ibishoboka byose nawe nakura ntazabibona byose ariko mutangira mu biganire yagusaba ibi nibi uti simbi fite fite ibi nibi bishoboka muri iki gihe cya covid yanga abantu benshi bagiye babiganira iki cyorezo cyatumye ababyeyi begera abana abana misi ya mbere mwarabibonye mu mbuga nkoranyambaga mu misi ya mbere cy'ikiza byari nk'isomo rishya ababyeyi bati noneho turabyenze guteka abana baticara bazengutse basohotse hanze bagiye muri karitsiye bagize gute cyari icyo nko nk'iyo abanyeshuri bahuye mu ishuri babanza bakanyuzurana barangiza bagahuza barangiza bakabishuti yego hari gihe rero muri ibyo bihe habaye ibintu bishya turabigenza dute turarera gute mu rugo harabakoreshaga ikoranabuhanga kwigisha noneho hongeraho kwigisha uri mu kazi ugomba kwigisha uko ufite ikoranabuhanga kuba afite ubwo bushobozi kubabyeyi badafite ubwo bushobozi bwo gukoresha ikoranabuhanga hari amasomo yatangaga kuri televiziyo n'amaradiyo ariko umubyeyi agomba kuba hari bwabaye umwanya wo kongera gusubira kuri za nshingano muri ibi bihe rero hari ibihe bibi ariko kabonekamo n'amahirwe yo gukora ibindi tutakoze igihe cy'iki cyorezo ni kibi pe nta nubwo twakishimiye ariko n'isi yose ariko uhora ushakishamo ikizima wakuramo n'iki kizima wakuramo urwo buzima bubi nk'isomo kuko ibi biza byabaho ntitwabibuza ariko twebwe ubwacu twiadapta gute kugira ngo tubeho neza no mu mutwe no mu myumvire naha rero cyane cyane muri covid ababyeyi benshi bashakishije uburyo noneho bakongera bakagira ibiganiro n'abana bakongera bakamenya ibyo abana bakunda uburyo babigenza uko mu bushobozi bwabo icyo nshaka cyane cyane gushimangira nuko runo rubyiruko ntitwumve uko umuntu areza umwana we niko bigenda aranagenda akajya hanze hari ndibuka tukira abanyeshuri ababyeyi bacu mwajyaga muri interi na mukagaruka ufite umwambaro w'undi mwana umubyeyi akaba iwawe uri bukubaza ati uwo mwambaro wawukuye ko nta ukuguriye ugahora ubizi uti sinshobora kwambara umwambaro w'abandi sinshobora gutira niko warezwe wataka kubaza ati ibitabo byawe biri hehe ni inshingano yo gukomeza guhozaho kugira ngo urere ntabwo ubikora rimwe ngo birangire iki gihe rero cy'ibibazo ni wo mwanya ahubwo twabonye nk'ababyeyi kugira ngo twegere abana tubaganirize hari ibishuko biri hanze hari n'ibindi by'abandi baba bari kumwe nabo bafite ibirenze wowe ibyo ufite ugahora ubyumva uti niko bigenda muri sosiyete abantu bose ntibareshya ariko wowe ibyo nshoboye nibi kandi ukuru bizi kandi birashoboka ariko nanone ntiduhe abana icyizere cyo kuvuga ko wakemura ibibazo byose nabo nibakura bazabibona ko utakemura byose hari ibishoboka hari ibihe kandi ushobora kubiha igihe kwavuga uti iby'uyu munsi simbishoboye ariko nzabibona ubutaha ukamwizeza bishobotse n'ibidashoboka kandi nabwo umubwiza ukuri no mu rugo nko na politiki uko bimeze ni ukubwizanya ukuri no mu rugo hagomba kuba ukuri tukubakira ku kuri tukarerera ku kuri tukabwizanya ukuri abana bagakura bumva ukuri bakanamya n'ubushobozi bw'abana bw'ababyeyi babo ntibumve ko ababyeyi bafite byose cyangwa bafite umurengera ushobora no kubona bifite ukavuga uti turabifite ibi ariko hari umuturanyi utabifite murabibona katumuhe urimo urubaka ubumuntu uri wa mwana ati nabyo birahari ibihari tugiye kubisangira n'abandi reka twongere tunyarukire hariya ku banyeshuri ahisha kiyedezire muri rusange birumvikana na bino bihe turimo ari ibihe byagiye bituma ababyeyi n'abana bongera kuganira ariko reka turebe ku ntebe y'ishuri
muri kaminuza aho muba muri ese urabona umurinzi w'igihango wejo hazaza ari kurerwa gute birashoboka ko azaboneka mu buryo bworoshye cyane cyane ko umubyeyi hano yatubwiye icyo bisaba imwe na rimwe ko ari ukwima ndetse no kwirengagiza kuba wakwishimisha ndababaye urubyiruko tuzi ko hakurya muri kaminuza bishobora kuba ari byo cyangwa se bitari byo uratubwira ishusho ihari muri rusange ese ubona umurinzi w'igihango wejo hazaza muri kaminuza ari kurerwa mu buhe buryo arabyiyumvamo ari kubiharanira ngira ngo icyo umurinzi w'igihango yasobanuye yanavuze ko icyo usabwa no gukora kuko iyo uzaba umurinzi w'igihango ntabwo ubizi abandi nibo babibona bakavuga ngo urakwiriye kuba umurinzi w'igihango nk'urubyiruko rero rwiga muri kaminuza ngira ngo icyo rusabwa no gukora cyane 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 ibyo leta isaba akubahiriza ingamba nimba hari igikorwa cyateguwe cyane cyane cy'umwe n'ubwiyunge uko ndagwa nk'urugero nkatwe muri UNILAC kino gikorwa cyo gukora ubushakashatsi cyane cyane kuri Ndi Umunyarwanda twitwe twaragitangiye na mbere uko tunafiteyo nuza club imwe n'ubwiyunge ariko ku busabe bw'urundi rubyiruko bifuje yuko habaho na association yigisha ibya Ndi Umunyarwanda association ivuga kumwe n'ubwiyunge urumva icyo ni igikorwa cyiza nyuma rero tumaze gukura n'ubundi association twanifuje ko ibyo bikorwa bitangirwa muri Ndake byakwagurwa n'ubundi bikajya no mu bindi bigo by'amashuri cyane cyane primaire secondaire ndetse n'amani makaminuza urumva icyo ni igikorwa ngira ngo rero kuba umurinzi w'igihango bafite ibyo bashingiraho bafite n'icyo bareba icyo umuntu yakoze icyo mwicyo akaba icyo bashingira bavuga ngo kanaka umurinzi w'igihango ariko kurubyiruko icyo rusabwa no gukora kubahiriza ibyo leta isaba ikindi urubyiruko rusabwa no kureba kure kugira bwa bushishoze bora badusaba iyo tuvuze indangagaciro z'ubunyarwanda uyu munsi urubyiruko indangagaciro ni zirusaba kureba kure gutekereza kubiriho gutekereza ku kibi ingaruka cyagira kuri we ku muryango ndetse no ku gihugu muri rusange nakeza ko icyo rero ari icyangombwa ikindi cyakabiri ngira ngo kuri ino nsanganyamatsiko cyane cyane yo gukora ubushakashatsi niyo ngiye tumaze kuvugaho Ndi Umunyarwanda umurage dukwiye kwimakazwa nkatwe nka club y'umwe n'ubwiyunge muri Nilake twagiye tugira ikibazo cyane cyane cy'urubyiruko nkatwe duhana n'urubyiruko cyane cyane urubyiruko kumvaraje nk'ubu minsi yashize twari dufitanye ikiganiro n'urubyiruko umunyeshuri umwe adamba ati Desire ati mugiye kwigisha Ndi Umunyarwanda urumva umuntu ahubwo ngo ngiye kwigisha Ndi Umunyarwanda nawe ubwawe wahita wibaza ikintu kwibaza se Ndi Umunyarwanda bayigisha gute ngira ngo nunabure yabivuze Ndi Umunyarwanda nicyo gihango dusangiye Ndi Umunyarwanda ituri mu maraso Ndi Umunyarwanda ni umurage dukomeza kubakurambere bacu nta muntu n'umwe wigisha Ndi Umunyarwanda icyo dukora ni ukwigisha indangagaciro na kirazira z'umuco nyarwanda iyo umuntu afite indangagaciro z'umuco nyarwanda niho bavuga ati kanaka ari umunyarwanda ntanze nk'urugero rutoya wenda wenda dusubiye gato mu mateka igihumbi kimwe magana cyenda na kane bari abantu bakoze jenoside ntabwo tuvuze ko batari abanyarwanda bari abanyarwanda ahubwo icyo babuze ni za indangagaciro z'umuco nyarwanda icyari indangagaciro bashyigize kirazira icyari kirazira kiba indangagaciro uyu munsi rero urubyiruko icyo dusabwa ni za ndangagaciro zifite imitekerereze yagutse zireba kure zireba ikiza n'ikibi zireba inyungu zawe inyungu zaho uturuka n'inyungu z'igihugu muri rusange kucyo warumbaje rero kucyo kuba umurinzi w'igihango ntekereza ko bifite ababigena bifite n'ibyo bashingiraho ariko wowe icyo usabwa ni ukugenda muri za gahunda leta yifuza kugira muri za gahunda muri za ndangagaciro zigusaba gushishoza no kureba kure murakoze ntabwo iki kiganiro turi bukiharire byonyine izina ry'ikiganiro ni dusangira ijambo abari hanze abadukurikiye aho waba uri hose ushobora kuza kugira umwanya muri kino kiganiro biroroshye nimero ya telefone ushobora kuza kuduhamagaraho ni 252 57
2022 76 2552 57 22 76 hari nindi indi ushobora kuza kugerageza ni 252 57 41 72 iyo mirongo yombi ushobora kuza kuyigerageza kuyihamagaraho ariko ukagusha kunsanganyamatsiko akakanya ubutugeze kubijyanye no kurema murinzi w'igihango mu rubyiruko birashoboka birasaba iki John wanatubwiye ko uri umurezi uri kwigira kuba umurezi ejo hazaza ibyo Desire yaravuze urabona bishoboka cyane cyane mu rubyiruko kuvanamo abazabarinzi b'igihango birasaba iki nk'umurezi uhereye akakanya birashoboka cyane birashoboka nk'umurezi nyine uburere buruta ubuvuke agomba guhera aho ngaho abana bagatozwa gukereye ku mubyeyi kuko ariho uburere buhera umwana afata ingengabitekerezo kwishyiga nk'uko minisitiri abivuze biragoye ko umwarimu bahuye yaramaze gufata ingengabitekerezo amuhindura bigomba guheraho ariko none uko byegera hejuru hari icyo umuntu acyakorwa urubyiruko rushakirwa aho ruri kwanga urubyiruko uno munsi biragoye ko ari benshi muri bo bafata umwanya bakajya kureba ibiganiro runaka nk'iki turi gukora biragoye ariko ubasanze hahandi bari kureba izo filme izi ndirimbo z'abahanzi ugakoresha abo bahanzi ko genda naririmbye indirimbo bita we are the new America ku murongo wa telefone hallo mwaramutseho mwaramutseho wazamura ijwi ukatubwira amazina yawe naho uherere yego sadiki hallo turakumva neza ku murongo wa telefone hari indi hallo twakwakiri hallo mwaramutseho ku murongo wa telefone niba utwumva twakwakiriye waramutse ku banga bw'ibyuma biraza kutubwira niba hari indi iri ku murongo hallo mwaramutse Desire wakomeza warukitubwira icyo bisaba nanjye kuvuga uburyo urubyiruko barusanga aho bari muri ayo mafilme y'ikinyarwanda ndi kutanga urugero ubyo narimbye indirimbo wita we are the new America cyane cyane ko ziriya filime zikunzwe cyane muri iyo ndirimbo aririmbwe na Rihana nayo yikurikiye kuko nyine Rihana wayiririmbye aka kanya dukoresheje abahanzi rimwe na rimwe tuvuga ati yararirimba ibishego nicyo nabo bana none akabigisha kuba kuba iyo ntwari kuko uyu munsi tunyuze muri filime turabana abana bo hanze arabyuka akajya kugura biriya bikoti byo twita aba superhero no munsi kuki filime z'u Rwanda batashora amafaranga urubyiruko aho bari rimwe na rimwe bamara umwanya munini no kurusha mu ishuri bakamusanga aho nkeka ko byafasha cyane kuko umwana uwo mutima nk'uko aka kanya Amerika ikomeye kubera izo filime twarebye dufite iyindi sura ituma abantu bagwa mu nyanja ya Mediterane avuga ko nzagera muri Amerika badusanze aho urubyiruko bakarusangaho abana bato bakabasanga kuko nk'ababyeyi b'i Kigali bo nta bana n'ibibazo bikomeye bari mu kazi nta mwanya w'umwana umwana ubwo aragenda yasiba ishuri cyangwa se akaba ari n'umukozi ariko amara umwanya munini imbere ya televiziyo amara umwanya munini kuri YouTube babasangaho ku murongo wa telefone mwaramutse mwaramutse turavuganira nande arahagana he ari rwanenezi imana tasiye yego murenge wa matara kabika gatiro yego tasiye ni inyunganizi hari icyo ushaka gusobanuza ngiye ni igitekerezo nshaka gutanga yego tasiye buriya 94 twabikorwaga n'ubuyobozi bubi nibwo bwafashe indangagaciro buzinga kirazira yego kuko burangiye mbona amahugurwa yakwigwira mu midugudu umwana akamenya indangagaciro akamenya na kirazira ku buryo twamaze guhura n'icyo kibazo cyo kunyagurwa n'ubuyobozi bubi twavuga tuti ariko tuzi indangagaciro tuzi na kirazira kuko umwana arayoborwa umuturage ni nk'umwana arayoborwa hari ijambo rimwe Rucyabu Boniface yigeze kutubwira mu nama aratubwira tubuyobozi aho twerekeje ni buri ati kuko kwa Habyarimana nari ndi depite none kuri ubu ngubu ndi perezida bityo rero mwumva se tumusitire mu mudugudu tuzi indangagaciro tuzi na kirazira ibyo ari byo byarushijeho kuba byiza murakoze
Murakoze cyane Tashien. Ku murongo wa telefone niba hari yindi mwaramutseho. Hello, mwaramutse. Hello, kuri telefone niba udukurikiye mwaramutseho. Wari ukitubwira nk'umurezi. Hari icyo bisaba. Tukanatubwira uti hari ibikunzwe cyane natwe niho twahera. Ego aho niho nangeze kubana cyane cyane bari mu bice by'imigi niho hantu honyine hari amahirwe menshi ku mwana yavongaho yiyumva nk'intwara umubyeyi no munsi arakora muri ministeri arataha ejo azakora amaraporo umwana yirirwanye n'umukozi umukozi nawe uri mu kazi ubwo umwana we ubuzima bwe ni televiziyo ubuzima bwe no kumva izo ndirimbo zimwangiriza kuko nyine ni ibishego ariko dukoresheje abo tugakoresha abo bakunzwe tugakoresha izo filime bareba na leta ikemera kuko nyine ni rwo rubyiruko ruzazigashoraho abo bakinnyi ba filime bagafashwa abo baririmbyi nyine kugira nabo kuko amafaranga arakora turabizi nabo bakagira umutima kuvuga ngo isabana ibyo ndi gukora kakanya birabazamura abo bakora imyenda nabo bakavuga ati se nimba ari kuvuga ngo ababyeyi baravuga ati twenda bambara muri iki nitwe twenda kuko banze kuturika nyine niyo myenda bakayibasangamo umuntu no munsi aka yajya gukora umwenda runaka design umwenda runaka akavuga ati nuko twambaraga idrapo rya Amerika kugatuza kuki uyu munsi ntakora umwenda wakundwa hanze ariko ugatuma umwana yambara idrapo ry'u Rwanda agakunda u Rwanda akadusanga murakoze honorable birumvikana ko urubyiruko kuko ataramarobo nkuko mwabivugaka ariko nka Unity Club murumva neza ko hari icyo bibasaba hari n'izindi imbaraga bibasaba kuko barababwira ibyo bakunda ndetse kubwo butumwe bunanyozaho ngaho babyumva vuba kuruta aya marushanwa muri kaminuza murayahuza mute n'ibyo bakunda cyane cyane ko harimo imivugo harimo n'indi bikorwa bitandukanye ariko nk'umunyeshuri muri kaminuza aravuga ati hari n'ibindi bakunda kandi iyo binyuzemo bakumva vuba yego murakoze ngira ngo nabisomanuye kare bya byiciro bine byari bishingiye ku byo basabye bifuza ko gahunda ya Ndi Umunyarwanda twayinyuza mu mafilimi yahoze bivuga cyangwa ikinamico ikinamico urubyiruko turabizi ko babikurikira cyane twatangiye kujya tubikora mu buryo bo babyumva tukabikora mu buryo twe tubyumva twishyira mu mwanya wabo tukumva niki bifuza kubibona gute kugira ngo binabakurure baje babikurikirane kurushaho ibyo arimo kuvuga rero nibyo ariko hari na gahunda za leta hari na gahunda za leta dushinzwe n'umuco ari harimo babahanzi yahoze avuga ari bya byiciro by'inganda ndangamuco birimo n'amafilimu n'indirimbo n'ikinamico n'ibihangano bya kinyarwanda ubuvanganzo n'iki aho rero naho twagiye tureba dufatanyije noneho na Imbuto Foundation nayo ninyonya kuba madame wa First Lady nanone Imbuto Foundation twafatanyije kuva mu 2019 tuvuga duti twasanga guturubyiruko aho bari mu bintu bakunda dushakisha abahanzi b'urubyiruko bato ariko batozwa n'abasanzwe muri iyo field y'ubuhanzi n'ubundi kugira ngo babigireho ugukora neza ibyo bakora gukubikunda ariko no gukora ibyiza bijyanye n'umuco nyarwanda naho rero twatangiye gahunda ya Art Rwanda ubuhanzi dufite imfura za Art Rwanda ubuhanzi bafite ibihangano byabo muri kategori zirindwi bakorera hariya kuri KBC ibihangano byabo birahari byo yavugaga bya Made in Rwanda bigaragaza imyambaro y'abanyarwanda ariko nanone y'urubyiruko bakunda ariko yikwije kandi myiza cyane ifite brand ubu dufite aba designer beza cyane bakora imyambaro uyigeze kuri KBC wabibona babikorera no kwikoranabuhanga ku buryo bashobora kubigeza aho uri ariko twashyizeho naho bakorera production cyangwa bakorera ibihangano byabo hari aho babigaragariza bakabimurika bakabigurisha ariko naho babikorera hari inyuma y'iriya hotel Remigo hari aho inzu nini bakorera mu byo bihangano byabo muri abo bahanzi rena none bakoze amafilimu muzayibona ica kuri televiziyo Rwanda ivuga ejo sikera iyo nayo iravuga ku buzima bw'urubyiruko uyu munsi kandi tuyabona iri no kuri za YouTube ku buryo tubona urubyiruko benshi babikurikira n'amaseri akurikirana ku buryo bakurikira nk'uko bakurikiranaga ikinamico nk'uko bakundaga gukurikira bushombe kugera ryari irangira cyangwa andi mafilimu bakunda naho twagiye dushyiraho za seri nyinshi cyane tunyuzamo za ndangagaciro tubereka ingero mbi z'urubyiruko n'ingero nziza bakurikiza n'ukugerageza kubikora nk'uko John yabivugaga ati twabasanga gutaho bari
ndumva ari bwo buryo tuzakomeza nubundi buryo bw'ikoranabuhanga nanone kubageraho kugira ngo babibone ari amafilimu ari ibihangano by'indirimbo nuburyo bwo gushimira n'abahanzi basanzwe muri zo sekiteri bakora ibikorwa by'ubuhanzi bubumbatira cyangwa busigasira umuco nyarwanda n'indangagaciro zituranga niba mutwemereye twanavuga no ku kibazo cya Tasi nyarwanda Tasiye Tasiye yabajije ikibazo kiza cyane ati turatekereza ko ubuyobozi bubi bwigishije amacakubiri abisobanura neza nk'uko Desire yabivuze ati bafashe kirazira babigira indangagaciro bafata indangagaciro bazigira kirazira ati twagiye mu mudugudu nibyo koko turifuza kugera hari abanyarwanda benshi ari mu mashuri ibyiciro mu mashuri tunyuze mu itorero turimo turashyira imbaraga cyane mu gutoza abanyarwanda kubaka itorero ryo ku mudugudu harimo n'ibyiciro bitandukanye byo twita ingamba ukuntu batoza umwana muto abo twita imbuto ibirezi indahangarwa inararibonye ibyiciro bitandukanye biri muri societe bituma bamwe bigisha abandi n'abandi bakiga mbere ya covid rero twagiraga no mu biruhuko intore mu biruhuko tukabasanga aho bari mu midugudu ababyeyi bakigisha kwifashisha cyane cyane abageze muri zabukuru kugira ngo bigisha abo bana indangagaciro ariko nanone n'ukureba uwafite izihe ndangagaciro ashaka kumwigisha nicyo cyane cyane twarebaga ni bande tugashingira ku barinzi b'igihango bakoze ibikorwa by'indashyikirwa tugashingira ku babyeyi barabahisemo ku mudugudu ari nk'abunzi abajyanama b'ubuzima bafite imyumvire abo bakadufasha kugira ngo batoze urubyiruko ku mudugudu mu bihe by'ibiruhuko no mu ma weekend aho bishoboye bakora umuganda umuganda ujyanye n'ubushobozi bashoboye barangiza umuganda batangira kuganira ku byo bijyanye n'indangagaciro zacu turimo turubaka rero cyane cyane itorero ku mudugudu tuyishyiramo imbaraga cyane kugira ngo tubatorezaho mu midugudu yabo bamutwara sibo bamaze gukora ibikorwa byiza cyane n'inzego z'ibanze ubona babifashisha cyane ariko buriya bamutwara sibo gahunda yabo yari yo gutoza niturangiza kino cyorezo bazasubira mu ngamba ariko bashobora no kubifatanya buriya bamutwara sibo bari abantu bakomeye cyane bagomba kudufasha mu gutoza bya byiciro by'urubyiruko bya birezi za mbuto n'ibindi nindi ya rugamba n'ibyo bagomba kudufasha kugira ngo babyumve bakunde umuco nyarwanda bamenye indangagaciro zibaranga bamenye icyo ari cyo nk'abanyarwanda n'icyo basabwa kuba abanyarwanda tubatoze ubwo batorejwe mu rugo batorejwe mu mudugudu bageze mu ishuri dufite na gahunda dufatanyije na Minedic na Minisiteri y'Uburezi yo gutoza urubyiruko mu mashuri kuko hari miliyoni 3 zirenga utoje abo bana mu mudugudu ukabatoza mu rugo ukabatoza ku ishuri societe waba byibuze ugeze ahantu hanini cyane ugize ku mubare munini cyane abarenga miliyoni 3 bari mu mashuri dushyize imbaraga rero mu gutoza urwo rubyiruko zo ndangagaciro bahoze batubwira mu ishuri nderabarezi inirake bahoze batubwira bafite za club bafite n'izindi club z'umwe n'ubwiyunge bafite n'izindi z'ibidukikije bafite nizo kwirinda ruswa n'akarengane izo club zose tukazibyaza umusaruro ariko tukabatoza kugira za ndangagaciro kuko izo club zose zifite ikintu zihuriyeho ni ukubaka wa munyarwanda ejo uzaba umuyobozi ejo uzaba umubyeyi ejo uzaba umucuruzi ejo uzaba umuturage mwiza ukunda igihugu cye ukitangira ugikorera tukongeraho n'ibindi byiciro by'urubyiruko rwo muri diaspora yego narwo kuko ni benshi n'ababyeyi barabyisabira ubutumwa turakora inyandiko imfashanyigisho zo kubigisha ikinyarwanda hari za ambasade zabitangiye mu Budage barabitangiye ejo bundi mu Bwongereza barabitangiye bafatanyije n'inteko y'umuco n'abandi mu byiciro bitandukanye barimo barifuza cyane ko tubaha ifashanyigisho bigisha abana bacu b'abanyarwanda barerera u Rwanda n'ubwo bari mu mahanga kuko aho waba uri hose u Rwanda rukurimo nawe ururimo n'ubwo utari mu Rwanda ariko rukurimo aho waba uri hose kandi u Rwanda rufunguye amarembo ku buryo iyo wakwifuza gukorera mu Rwanda nta kibazo aho waba uri mu mahanga ariko uhore wibuka ko imizi yawe iri mu Rwanda murakoze madamu Josephine munyemerere gato ministre ari cyavuze ngira ngo dukomoze aho ngaho urubyiruko kuri kino gihe rusigaye ruvuga ngo isi nta mupaka biraterwa na internet ushobora kuba uri hano ukabimenya ibiri kubera muri Vietnam akakanya bivuze ngo hari n'igihe kuri bo basigaye bakura batareba u Rwanda gusa bareba n'isi muri rusange nizihe nyungu zo kuba niyo waba waragiye gushakishiriza imahanga ariko ufite ubunyarwanda muri wowe bukuranga ndi umunyarwanda ni izihe nyungu zayo hakurya imahanga aho wagiye gushakishiriza inyungu ni uko ntawe ugomba gutera umugongo
igihugu cye aho yaba ari hose akamenya ko haha ariko ahahira iwabo ahahira u Rwanda agatera imbere hariya ariko ateza imbere igihugu cye kuko wa wundi utaramukurikiyeyo ari aho ngaho bazasangira cya kindi yagezeho cyamuteje imbere rero kuvuga ngo ubunyarwanda cyangwa ndi umunyarwanda yijyana aho ari ni ibivuga yuko u Rwanda rumurimo aho yajya hose nawe rurimo aho yaba ari hose kuko niho umutima we werekeye ahandi ni guhaha guhaha rero si ugutura urubyiruko rwose rufite amaboko rufite ubwenge ni rwaguke ariko rwagura igihugu Murakoze cyane ku murongo wa telefone nibutse abadukurikiye ko ushobora kutubona kuri 252 57 276 cyangwa se 252 57 41 72 ku murongo wa telefone hallo twakomeza aho yavugaga ati ntago byakubuza aho wagiye guhaha John iyo bavuze ko akanyoni katagurutse katamenye iyo bweze bivuze ngo nawe ejo bundi ushobora kuzajya gukorera PhD ahantu amahirwe ari kwisanga uhagumye akaba ari uhahira ese kuri wowe ndi umunyarwanda ubona izagufasha gute aho ayo mahirwe waba uri kuyashakishiriza nyemerera gato ku murongo wa telefone hallo yego waramutseho neza turaganira nanda aragana he araza kongera kugerageza umwanya ni wawe koze aro mukecuru twa duturanye yakunda guhamagara muzi kura kambwira ngo mu Rwanda rwiye muraho niyo nagera yo akampubwene igihugu nene ubuhawe ubwene igihugu urabwene igihugu urabwamburwa hari byakorwa runaka ukabwamburwa ariko yitinye nubaha ikintu ukora ni icyaha mu gihugu runaka bakagukatirirwa gupfa ariko gapfa nk'umwene gihugu ukanga aho najya hose rimwe na rimwe mbabazwa n'umunyarwanda wihakana u Rwanda hari umwami wahoze ari umwami w'u Rwanda atanze ubushize hari ikintu kimwe nakunze yakoze ntiyashatse kugaruka mu Rwanda kuko ibyo yashakaga ibyo yifuzaga bitari bushoboke ariko ntago yigeze yakugena igihugu byibura byibura ntigeze ubwo urwo nirwo Rwanda niwe munyarwanda ese ahuri kuko uwuriwe ni umunyarwanda nabivuze nange uwuriwe babisobanuye ntago wabuhindura kwa ngo iyo PhD imari iki nyogokuru mu Rwanda imari iki umuturanye twaturanye mu Rwanda kuko niwe wenyine nzi mu gihe iki gihugu cyanye mbuye ubwene gihugu kuko nubwacyo bampaye ubwene gihugu Urwanda rwambyayiruka rukemera kungabura kuri ubu butaka bwo ndugomba iki amahirwe ni meza ariyo nabayeho ndetse nanateye imbere ariko utazi yava ibagire utazi yava ntamenye yajya aha ni humva Hello waramutseho amte turaganira nande arahagana he kubw'Imana Joseph mu karere ka Kirehe yego Joseph Kirehe ni inyunganizi hari icyo washaka kubaza nashaka kuvuga ko iki kiganiro dugusangira ijambo tugikunda urakoze sawa urakoze cyane Joseph ushobora no kutubona kuri 252 57 41 72 Desire atubwiraga ati kuri telefone waramutseho waramutse turaganira nandi arahagana he Amazina ntago tumvishe neza? Amazina ntago tumvishe neza watubwira witwa nde? Ni Jean de la Paix Irurindo. Jean de la Paix Irurindo. Hari ibyo urubyiruko bagenzi bawe nkuko mbyumva bavugaga sinzi niba hari inyunganizi. Yego. Ari ukuntu nyine abantu baba bashaka kucyenda ngo rurimi rw'Ikinyarwanda. N'abantu wenda bakina nka video. Yego. Ababwira iki kugira ngo bajye bakina wenda ibintu biri kuri stage bifite umuco nyarwanda. Urakoze cyane. Mugire ebyiri. Urakoze. Uyu yarabihuza yenda n'uburyo ki izo filime bakina zishobora kuba hari uburyo kizirengagiza ururimi. Halo kuri telefone?
Mwaramutseho? Reka dukomeze kubera ko birumvikanamo ko hari ibyo hari ibikorwa iki gihe bikazatanga umusaruro ejo n'ejo hazaza. Josephine Murebwayire muri umurinzi w'igihango, kandi nk'uko mwabivuze mufite n'inararibonye mu kurera umwana ubereye u Rwanda rw'ejo hazaza. Uru rubyiruko bamwe bari kwiga bakabona amahirwe ahandi kuko interineti yaguye isi. Ni uwuhe murage umuntu agomba gutwara nk'umunyarwanda yagiye gushakishiriza ahandi? Umurage. Impamvu mbibajije ni uko aho agenda rimwe na rimwe ahasanga kwikubira bitewe n'isi uko ibayeho, rimwe na rimwe agasanga nta n'uwazatakira bigatuma ahinduka nk'abasanze aho ngaho. Mugarure mu nzira imwibutsa ko ari umunyarwanda kuko turi ku isi yose aradukurikiye naka kanya. Nakoze cyane. Uwo mwana cyangwa urwo rubyiruko rugiye hanze rwahabonye imibereho, rwahabonye ishuri ryiza, yagiye guhaha, yagiye kwiga, asanze ba bantu babaye banyamwigendaho. Ariko ya ndangagaciro y'u Rwanda yo gushyira hamwe, yo gufatanya, yo kubana, yabonye ku munyarwanda, yabonye ku mubyeyi, yakagombye kuba ari ryo somo rya mbere afite mu buzima bwe. Ibindi ni amashuri, ni Igifaransa, ni Icyongereza, ni siyanse, ariko umutimanama yo kwi ku mubyeyi no ku Mana no ku gihugu. Aho rero uwo musingi afite, burya ntushobora gusakara udafite fondasiyo ngo yenze izahagarare. Iragwa. Niba aratavanye umusingi mu muco nyarwanda, mu ndangagaciro nyarwanda ngo awujyane, umugendema ugendane, azaba icyo ntazi hariya hakurya. Nta nubwo azagaruka iwabo ngo yakirwe, kuko azaza adafite icyo azanye. Ariko nagenda ari umunyarwanda, umunyarwanda bukamubamo akabubaho, azahaha, bya bindi byose afite azabigarura, wenda akomeze abe hariya kuko amubeshejeho, ariko ajya agaruka iwabo arebye kandi agira icyo yongeraho. Natanga urugero wenda nk'abaganga, agiye akaba inzobere mu kintu runaka hariya hakurya, yajya agaruka agatanga umusanzu mu Rwanda n'ikindi cyose yakora, azi ko mu Rwanda bagikeneye, yagaruka agatanga umusanzu. Iyo yajya amara ukwezi kumwe, yaba yubatse u Rwanda n'ubunyarwanda kandi agasubira aho yari ntacyo mutwaye. Honorable, muri Unity Club mwatubwiye ko hari n'ababa hanze y'u Rwanda, mufite uko mugirana ibiganiro ku mbuga z'ikoranabuhanga kuri kino gihe, bitewe wenda n'uko icyorezo gituma ntabagenda cyane, ariko turebe uruhare bagira mu kubaka Ndi Umunyarwanda mu rubyiruko rw'ejo hazaza. Babwira ibibazo bitandukanye, namwe byanga bikunda hari uburyo kimubafasha kubikemura. Ese iyo murebye uretse yenda izo nyandiko zibigisha Ikinyarwanda, ibijyanye n'ibyo umubyeyi yahoze adusobanurira biranga bya bindi bishobora gutuma n'ejo n'ejo hazaza dutangira kubona abarinzi b'igihango kandi bakuriye imahanga, mu byitwaramo gute? Se hari amakuru afatika mubibonera, ndavuga nka raporo zerekana ibikorwa mu gihe runaka? Murakoze cyane. Utaravuga yenda kuri ibyo, nagira ngo ngire icyo mwunganiraho. Mwarimu bajije muti mwamubwira icyo ugiye mu mahanga agiye guhaha agakomeza yibuka u Rwanda. Hari itorero tugira ry'urubyiruko rugiye kwiga mu mahanga, mbere y'uko rujya mu mahanga, ari urugiye kuri buruse ya Leta, ari urugiye kuri prive, bagiye kwitangira no kwirishyira, ari abafite n'ubwenegihugu iyo mu mahanga ariko ari Abanyarwanda, turabatumira bakaza. Baranarikunda iryo torero ry'indangamirwa. Impamvu izina ry'umuntu ni ngombwa, bitwa indangamirwa. Kandi urundi rubyiruko rwose rwita inkomezamihigo, dukomeza imihigo y'inkotanyi y'abarubanjirije, bose bitwa inkomezamihigo, bafite misiyo. Ariko urwo bajya mu mahanga nabo ni inkomezamihigo, ariko bakitwa indangamirwa. Kuki indangamirwa? Kuko izina buriya ry'umuntu ni ikintu cya ngombwa. Indangamirwa ni abaranga b'u Rwanda, ni abaranga b'u Rwanda. Aho bagiye hose ntago bagiye nka kanaka, agiye nk'u Rwanda, agiye kuba nka ambasaderi w'u Rwanda. Aho agiye hose azwi atazwi. Urwo rubyiruko rero turuha misiyo ebyiri: misiyo yo gushakira u Rwanda imbuto n'amaboko. Ibyo ukora byose wibuke ko uri umuranga w'u Rwanda, ariko nanone ushakira u Rwanda iki? Imbuto n'amaboko. Imbuto kera byabaga biri mu muco nyarwanda, ntiwaryaga
imbuto zo ibyo wahinze byose ibyo wasaruye ngo birangize byose wasigaga imbuto izagufasha mu kiciro gikurikiye cy'ubuhinzi imbuto rero tubireba nk'ubumenyi mugende mushaka izo ubwo bumenyi bahoze bavuga bwa PhD mugiye gushaka ubumenyi u Rwanda nta nicyo bitwaye bagende bashake ubumenyi bahahe baronke barahure ariko bazane mu Rwanda ni imbuto amaboko rero nimbaraga nabafatanya bikorwa ni ibitekerezo bizima nabazaza hari abana benshi bagiye kwiga mu mahanga bakagaruka bakavuga bati bya ni mwahoze muvuga muti umutima uri Rwanda yagera mu mahanga akiga kabona ukuntu abandi babigenje iterambere ikoranabuhanga akagaruka agasanga mu burasirazuba nta mazi ariko ubu twabikora iki twarize ibijyanye na mechanical engineering ibintu bijyanye no kuvumbura no gukora ibintu by'ikoranabuhanga bakagaruka barize muri ayo mahanga abandi bafite amahirwe yo kubona n'akazi n'iki bakabireka baze gutangiza za societe zikora ubucukuzi bw'amazi za Access Water Rwanda barahari abandi bafite iriba n'urubyiruko bagiye bagashaka bakajya kwiga bavuga ngo ariko ibyo niga bihuye gute n'ibisubizo ngomba gutanga iwacu kuko turi bari mu mahanga bajya mu mahanga ariko ntibizakuraho kuri umunyarwanda uri no muri ayo mahanga uri muri ishimira ibyo bagezeho hari abandi babiruhiye nawe subiri wanyu ubiruhire usiga u Rwanda rumeze nkaho wifuzaga kuba u Rwanda rugire nkaho uri nkaho wifuza uko icyo gihugu urimo uko kimeze byose rero n'ukwitanga tujya tubibona yo rubyiruko ariko ibyo byiciro byose iyo bigiye mu mahanga nanone dusigara tuvugana bagira nka za committee bakorana na Rwanda communities abroad cyangwa ba committees z'abanyarwanda ba mu mahanga bafatanya na za ambassade aho urwo rubyiruko rw'indangamirwa rugiye baba ari indangamirwa kuko yego bose ijana ku ijana ntibyashoboka hari abatana ariko iyo bafite bagenzi babo bahora bameze nk'aho ari ijisho ribareba nka ya rotoviseri kurebera inyuma avuga ati subira ku murongo ndabona utarimo kugenda muri za ndangagaciro twumvikanye cyangwa ziranga igihugu cyacu twumva rero izo gahunda zimeze zityo hari na gahunda yindi iyo tugiye kujya dutoreza ko twabonye bitoroshye tumaze hafi imyaka ibiri muri covid ntituzi ibihe biza ejo uko bizaba bimeze niba bizarangira mu myaka itatu ibiri kuko hatangiye kuza ubundi bwoko bwa virusi tutari tuzi imbere ubutumwa turategura itorero rikoresheje ikoranabuhanga itorero tukaganira nabo aho bari bibya biganiro ariko ubuzima nibutungana bazagaruka mu Rwanda dukore ya myitozo bagomba gutozwa banigishwa n'imyitozo yose kwijyanye ko kwijyana n'inyigisho zabo ariko ubu turatangirana n'ibiganiro tubaganiriza dukoresheje ikoranabuhanga aho bari turimo turacyabyiga kuko abari mu Bushinwa amasaha yabo siyo mu Bwongereza abari mu Bwongereza amasaha yabo sabo mu Butaliyani ugasanga biratandukanye turimo turashakisha uburyo bwatuma tuganira nabo mu bihe bikwiriye niba twafata umugabane n'umugabane niba twafata imigabane ihuje ibihe amasaha hari n'abaza batavuze n'ikinyarwanda bagataha bakivuga bishimye wumva ko hari icyo batoye ngarutse rero cyo mwabajije kubijyanye na Unity Club SM ukora iki babanyamuryango bari mu mahanga nabadufasha kugira ngo batange za mfashanyigisho ntago ari benshi cyane benshi bari mu Rwanda ariko na za ambasade turakorana nazo cyane kugira ngo tubahe imfashanyigisho zo gutoza abana kuvuga ikinyarwanda niyo batanya no kubyina bakabyina ikinyarwanda harabafite mu Burayi amashuri yigisha kubyina ikinyarwanda n'urukerereza rwatangiye gukora ama video mato ukuntu wakwiga kubyina ikinyarwanda iyo umwana yakunze kuvuga ikinyarwanda agakunda kubyina ikinyarwanda w'umucenyeza mu bunyarwanda muri we akumva hari icyo agomba Rwanda hari icyo agomba kumenya kurushaho buri munsi agahora ashaka kugira intambwe atera kurushaho kugira ngo akunde Rwanda n'urugendo rero ruracyakomeje ibyo ni bimwe mu kwimakaza ndi umunyarwanda by'umwihariko mu rubyiruko ariko tukiri kubijyanye n'umurinzi w'igihango w'ejo hazaza agiye gutorezwa ku ikoranabuhanga bitewe na bino bibi turimo Josephine ikoranabuhanga buriya abarikoresha urubyiruko baraza kubitubwira ariko habaho ibirangaza byinshi iyo udafite intumbero hari igihe utana hari igihe uva mu murongo abigenza ate kuko apfa kubageza ku ikoranabuhanga hari amaso menshi abamureba avuga ngo yaje ashaka kumuhereza ibyo ashaka kubo bareba kuri telefone mwaramutseho Nanse. Turaganira n'andarahagana he? Bugane Gilbert Nyamirambo. Yego Gilbert Nyamirambo. Yego nari ndimo kureba ikiganiro. Yego. Kandi mu Rwanda.
Yego. Alo? Icyambere, turakumva neza? Icyambere nshaka gushimira uyu murinzi w'ihanguriza filime. Yadufashije rwarabana y'uko. Yego. Hanyuma twari abana b'ukuri babiri. Mushiki wanjye amwigisha kudoda. Amwigisha kudoda. Akaba yarakoreraga I Remera munsi ya gare. Yego. Ariko nasubiye sinabasha kumubona umuntu yamubona. Urabihuza ute rero no kwimakaza Ndi Umunyarwanda mu rubyiruko? Ndacyakomeza. Yego. Kuba Ndi Umunyarwanda iki gikorwa yakoze, turanagishimira cyane rwose kuko yafashije Abanyarwanda benshi. Nuko njyewe bwa mbere kwari kumushimira bigaragaza ko Ubunyarwanda bwe yabugaragaje mu bikorwa. Urakoze cyane. Cya kabiri. Yego. Byaba byiza, byaba byiza uzimije televiziyo yawe. Cya kabiri? Icya kabiri hari umuturage duturanye. Yego. Iyo amaze gusinda we ahamagara abantu bitangira ko ari umuhutu w'ubutare. Nagiye kumusura n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze kubwira ko uwo muco utakiwugira ko twabanga tw'abanyarwanda tukagira kugera amoko ya kera. Yego. Nagiye n'inshuro ya kabiri ariko nsanga n'inzego z'ibanze ntazumva. Ntabwo zumva. Nibazaga uwo muntu niyihe nama wakugira yo kugira ngo azagerweho n'izindi nzego zitari ze ibanze z'ibanze. Urakoze cyane. Icya gatatu. Yego. Umuntu ashatse kugira ngo aganire n'abarezi cyangwa abajenosideri badukoreye ibintu byiza yamubona hehe? Urakoze, araza gusubiza, turagushimye cyane. Atangiye gushimira byanga bikunda, urumva ko hari ahantu ibikorwa byawe bizi, hari aho ibyo bikorwa byawe byahuriye nawe. Yenda twaza kubikora. Nanjye ndamushimiye. Yego. Kandi rwose nashaka azambona, buriya tuzabonana. Byanga bikunda. Yego. Navugaga nti aratozwa kuba umurinzi w'igihango, aratozwa Ndi Umunyarwanda kubera COVID, ari kubikorera ku ikoranabuhanga. Iryo koranabuhanga ririmo n'ibindi bishuko byinshi. Telefone mwaramutseho. Hello. Icyo kiganiro Ndi Umunyarwanda. Yego. Akagombye kugira umuntu ku mudugudu. Umuyobozi w'umudugudu. Uragitoza abana icyo kiganiro kugira ngo bagifate neza nabo bakimenye. Murakoze cyane, turabashimiye. Ni gikunda mvuga mu kagari ka Ndamigina. Urakoze. Binagarutse kuba haba bya bitangirira ku mudugudu. Ijambo ni ryawe madamu. Yego, murakoze. Mubuze kwigisha Ndi Umunyarwanda cyangwa kuba Ndi Umunyarwanda hariya ku ikoranabuhanga ku bari hanze, wenda muvuga muti ashobora no kurangazwa n'ibindi biriho cyangwa n'abandi bamubwira, ariko biyaterwa nawe ubwe, umutima abijyanyemo ni uwuhe. Burya iyo ufite icyo werekejeho amaso n'umutima nta kikurangaza. Twavuga wenda natanga nk'urugero nko mu rusengero cyangwa mu kiliziya, iyo ugiye gusenga ufite ibindi bikurimo wowe, ibyo bakubwira ntubyumva mu mbere bikurimo. Yego. Nuriya rero agiye kwitoreza Ndi Umunyarwanda ku ikoranabuhanga, ariko afite ikindi agamije cyangwa se atabishyizeho n'umutima, ntacyo yakuramo, yasigara ameze nk'uko asanzwe. Igituma bizakunda ni uko iryo koranabuhanga rizahuzwa n'umutima ubigiyemo afite, akabishaka, akabyifuza, akabiharanira, uwo azagera ku musaruro. Ariko uzabijyamo afite ibindi bimurangaje, bizamugora. Birasaba kuba ufite umutima umwe, umutima wumva ko ufite intumbero y'igitekerezo n'icyo ubundi bingiye kubwirwa, ndumva Ndi Umunyarwanda. Mbese ndiwe uwo akabanza akabyumva akabyibaza, ndiwe ese niba ndi nawe ariko nkaba numva ntazi icyerekezo mbigenze, niho azashaka rero bwa bushakashatsi kuri rya koranabuhanga ashyizeho umutima, noneho bikuzuza ibyo yari afite, yumva ko ari Umunyarwanda koko. Hakurya mu banyeshuri John Tuombe hari
Ndi Umunyarwanda inkingi y'ubumwe n'ubwiyunge n'iterambere rirambye by'igihugu. Ingi ni inyandiko ngufi yanditse. Tuombe John, wagira icyo itubwiraho? Iyi nyandiko ngufi nk'uko mwarimu bivuze yari igizwe n'ibice bitatu. Urumva Ndi Umunyarwanda nk'inkingi y'ubumwe n'ubwiyunge. Hari ubumwe, ubwiyunge, iterambere rirambye ry'igihugu. Ubona nabanje ubundi n'ukwanze kwibaza ese ubumwe, kuki ubu bumwe bwasenyutse. Hari nanditse mvuga ngo ni urupfu rw'ubucurabwenge. Nukuvuga ngo ubundi Ndi Umunyarwanda ari filozofi, uburyo bw'imibereho y'Abanyarwanda. Ariko uko gutana ku mibereho tukiga filozofi Jean Jacques Rousseau turamwumva neza. Abari icyo gihe baramwiga baramwumva bumva ijambo opposition. Njya nifuza ko ryava muri dictionnaire y'Abanyafurika, kuko no munsi numvise ijambo opposition numva ahantu agiye kumeneka amaraso muri Afurika. Iyo wumvise opposition wumva agiye kumeneka amaraso. Hari ahantu muri Afurika bagiye kumeneka amaraso, kuko nyine iri jambo uburyo twari definition ntabwo ryigeze rikorera Abanyafurika n'Abanyarwanda. No mu Rwanda ryarahageze bavuga ati noneho umwami we kubera ubucurabwenge yumvaga nk'umunyarwanda, abonye ko abakoloni hari icyo bakoze avuga ati reka nshingere inari Union Nationale Rwandaise, ubumwe bw'Abanyarwanda bwari kuyabonaga iby'abakoloni bakoze. Ariko undi wafashe umwanya bwa bucurabwenge ya filozofi y'Abanyarwanda akayirengagiza akumviye Jean Jacques Rousseau avuga ati ndashinga parme hutu. Nyine icyo nagendaga mvuga ngo ese ubu bumwe kuki bwasenye, ubu bucurabwenge kuki twaburetse, ese none kuki turi dukeneye ubwiyunge? Abahutu bishe Abatutsi bose bari Abanyarwanda, bari Abanyarwanda. Ubwo nyine ubwiyunge burakeneye ko se ari umunyamahanga avuga ati ko yateye igihugu cyanjye naye ndamutera amusubizeyo, none ko byageze ku muvandimwe tugomba kwiyunga. Nyine ni umuvandimwe, ese umuvandimwe ni uwahemukiwe n'umuvandimwe n'umunyarwanda muhuje sa. Noneho nyuma avuga ati si iterambere, kugira tugire iterambere ikintu cya mbere tugomba kujora ibyo twemera. Hari uwubajije ikibazo avuga ati iyo amaze gusinda avuga ati ni umuhutu akabyirata, kubura umuhutu uyu munsi bikumara iki? Ni ikibazo uwo azajya namaze ate kubura umuhutu aka kanya bikumara iki? Turi mu isi uno munsi nk'uko mwavugaga iterambere ry'ikoranabuhanga, ntabwo isi iri kutubaza ngo uri iki, ushoboye iki, ushoboye iki, niki umariye rubanda? Nimba uri umuhutu ubyishimiye wibigira umutwaro w'abandi, nyine wahisemo kuba umuhutu wibigira umutwaro w'umuhutu ku giti cyawe, nimba ari cyo bikumariye ku giti cyawe, ariko wibizanira hejuru y'umunyarwanda. Kuko nyine turava hamwe tukajya ahandi, kandi aho twatangiye kwiyumva nk'Abanyarwanda imibare wayibona. Kugeza uno munsi si ngombwa ngo uvuze u Rwanda bumva aho uturuka. Hari igihe bavugaga Rwanda bagahita bumva Angola, ariko byibura uvuze Ndi Umunyarwanda n'abatazi kwisoma Rwanda ntibayivuga neza ngo risohoke neza, ariko iyo wumvishe Rwanda ni nka Rwanda Angola, ariko bumva u Rwanda aho ruri. Inyandiko yanjye muri make n'ibyari iriho murakoze. Honorable, ntangiye kumva impamvu abari bo baje muri babiri ba mbere. Ese ni izihe kriteria niko navuga mwajye mugenderaho kugira ngo bano babiri babe ari bo babaye ba mbere? Uko numvise uwa mbere arakarikiye abyumva neza. Murakoze cyane. Ngira ngo ibya mbere urabyiyumviye. Ibyo twagenderagaho cyane ni za nyandiko ngufi ariko zirasa ku ntego, ariko zinavuga ireme rya Ndi Umunyarwanda twavugaga, rinavuga iyo sano yavugaga. Urumva ukuntu abisobanura, nyine namuhaye umwanya yabisobanura neza uhita ubyumva. Inyandiko ye yari ikubiyemo iki? Yari ikubiyemo amakuru cyane cyane ajyanye Abanyarwanda ubumwe bwacu bwasenyutse gute, ese bwasenywe n'iki, ese twabyirinda gute uyu munsi ibyasenye? Kuko bya birangaza bya bindi bisenya ntibizabura, bizahoraho buri gihe cyose. Niharimo kuvuga rero ati Ndi Umunyarwanda ni filosofi cyangwa ni imyumvire, ati ubucurabwenge bwarapfuye, araho bwapfuye. Utimo turagarura ubucurabwenge. Ubucurabwenge bushingiye ku Bunyarwanda. Ubucurabwenge bwubaka bushingiye ku mizi yacu itugira abo turi bo. Twubakira kuri wa murage, kuko umurage turawufite, ariko hari n'ibyo duhanga uyu munsi, hari n'ibyo duhaha. Ibyo duhaha bijyanye na wa muco wacu. Ibyo duhanga bijyanye na wa muco wacu, kuko tutabikoze uyu munsi ejo twaburaho turi, tukisanga tutari abo turi bo, ntituba abahandi, ntitube nabi wacu, tugahera hagati mu rungaba. Rero uko bisobanura nibyo twagendeho cyane cyane
tureba niba n'urubyiruko rushobora kuba abashakashatsi n'abacurabwenge urabona ko tutangiye kubabona ku murongo wa telefone urubyiruko rudukurikiye bashobora kuza kwibaza ngo se amarushanwa atangira ryari bikorwa gute kubera ubushake bageze bwo gutangira gutanga umusanzu wabo muri aya marushanwa wenda mwaza kuza kubasobanurira neza kugira ngo nabo ubutaha bazabashe kubigaragaramo ariko nk'umubyeyi nk'umurinzi w'igihango mwumvise umunyeshuri umwe muri babiri dufite hano nyandiko zabo zatsinze birabaha iyihe shusho y'ejo hazaza by'umwihariko nk'umurimo mumaze imyaka myinshi mukora twatangiye no kubyumva umuntu aramagaye kuri telefone avuga ibikorwa byawe nigeze kubaza urambwira uti nta muntu bikugira hanze ababona ibyo ukora ni boba bakugenera inyito yego uru rubyiruko rwumva ute cyane cyane wumvise inyandiko y'umunyeshuri umwe wa kaminuza turi kumwe nawe hariya so murumva hari ibindi birongo mukeneye kongeramo hari izindi ngufu mukeneye gukoresha ingufu dukeneye ni ukuba hamwe nabo kuba hamwe n'urwo rubyiruko cyane cyane nk'uru rwabanje gutera intambwe noneho tukaba hamwe nabo tukabafasha gukomeza kwegera bagenzi babo yego tunatanga n'ubuhamya byatumye ibyo bishoboka kuko hari amwize kubaza gukora ikiganiro cyangwa gutanga amahugurwa bisaba ko umuntu atanga n'ubuhamya bwe ubwo buhamya iyo hari uvuga ati ariko nange ko nabaye gutya njye kuki ntakora gutya kuriya yabishoboye nukuvuga nk'uyu mwana wakoze ibingibi hari abo bari kumwe azakomeza hari abazamukurikira abandi batinde ariko amaherezo bizashyika natwe turahari turahari mu midugudu turahari mu gihugu kitwifashishe turahari ngo dufashe urubyiruko abana bacu kugira ngo tuzabone n'abadusimbura inyunganizi y'igitekerezo cyangwa se ikibazo kuri izi nsanganyamatsiko by'umwihariko muri izi nyandiko nshamake zanditse zifite insanganyamatsiko zitandukanye waza kutugeraho ku murongo wa telefone wacu urafunguye kuko ahangaha ndahamye neza ko urubyiruko bashobora no kuba bibaza ngo ese harimo ibihembo bateganyirijwe ibihembo birahari bateganyirijwe turaza kubigarukaho ubwo ngo bwende ibyo bituma bahita bavuga bati natwe turabaza uburyo ki twahatana tukagaragaza ibitekerezo byacu n'umusanzu wacu mu kubaka Ndi Umunyarwanda ndetse no kwisakaza mu rundi rubyiruko bagenzi bacu Desire inyandiko yabiragira iti urubyiruko rushyize imbere ubunyarwanda nirwo ejo hazaza heza h'igihugu cyacu washaka kuvuga iki muri make ngira ngo rabre Ndi Umunyarwanda bayivuzeho cyane ahubwo icyari gisigaye kwibaza mbese gushyira ubunyarwanda imbere ni iki muri make magambo make gushyira ubunyarwanda imbere ni uburyo urubyiruko dukangurira ko abanyarwanda mu myumvire mu mitekerereze aho tujya aho yavuze aho hanze aho tuba dushingiye kuri za ndangagaciro na kirazi mu muco nyarwanda tugahora twumva ko ubunyarwanda buzi imbere akabaye nabwo twubakiraho igihugu cyacu muri make rero insanganyamatsiko nk'uko rumaze kubivuga urubyiruko rushyize imbere umunyarwanda ni rwo ejo heza hazaza igihugu cyacu icyambere nabanje kwibaza mbese ubunyarwanda mbere y'abakoloni ni iki ese bwari bugizwe n'abandi bwari bugizwe n'abanyarwanda bose ese ingengabitekerezo yaje izanye n'abakoloni ni izihe ngaruka yateje ngira ngo abanyarwanda benshi barahunze muri icyo gihe abanyarwanda benshi baricwa ibyo byose bisozwa na jenoside yakorewe abatutsi tukibaza mbese nyuma ya jenoside isano ryo kongera kugarura bwa abanyarwanda kongera gushyira ubunyarwanda hamwe byagenze bita icyo politike yari iyi ngira ngo nyuma ya jenoside hashize imyaka itanu ni nabwo komisiyo y'umwe n'ubwiyunge yagiyeho iyo komisiyo yari ifite mu nshingano kongera kugarura isano y'abanyarwanda kongera kunga abanyarwanda kongera gushyira noneho abanyarwanda hamwe ngira ngo muri icyo gihe kandi ni nabwo twakomeje guhura n'ingengabitekerezo y'abapfubyi by'abakanakana jenoside ngira ngo senerije mu mwaka w'2007 nabwo yagiyeho nayo ihangana icyo kibazo nyuma mu mwaka w'2013 ngira ngo nabwo Ndi Umunyarwanda yagiyeho imaze kujya noneho yaje yubunga bya bintu byose yaje noneho ishyigikira gahunda Ndi Umunyarwanda ngira ngo gahunda Ndi Umunyarwanda imaze kujyaho ni nabwo noneho twabonye cya kigero cyiza uyu munsi dufite yego tubona ko ikigero cy'umwe n'ubwiyunge kigeze kuri 94 n'ibindi bice muri make rero inyandiko yanjye muri urwo buryo yari kubiyemo ndetse akazara kuba harimo n'igice
Icyo kuvuga ati mbese muri inyandiko ni gute nasakaza za ntekerezo bya bitekerezo biri muri inyandiko ngira ngo umwe muri ubwo buryo n'ubwo ngo buturimo ariko twebe nka inirake twe twarabitangiye imbere nkuko nabisobanuye imbere dusanzwe dufite ama club cyane cyane club bimwe n'ubwibinge twanashingiwe na association isanzwe n'ubundi ikora ikintu cy'ubukangurambaga kumwe n'ubwibinge ndetse ndo munyarwanda muri makero inyandiko yange nuko yari imeze urakoze hari ibyo muri rusange ukora ubwo bushakashatsi kugira ngo nino nyandiko yishyira hagaragara wagendeyeho sinzi niba hari ibibazo wahuye nabyo sinzi niba bagenzi bawe ntabyo wagiye ubabaza ugasanga ntibihuye neza nibyo washaka kwandika tubwire muri rusange inzira yawe yo kwandika inyandiko kugeza ibahe muri ebyiri za mbere muri make nahuye nazimwe mu nzitizi cyane cyane nk'inyandiko zagiye zandikwa yaba iz'abanditsi b'abanyarwanda ndetse n'abari hanze nagiye mana challenges ivuga ngo wenda nk'urugero nagiye ndashatse kumenya mbese inkomoko tuvuga y'abahutu n'abatutsi ikomoka hehe hamwe nabonaga inyandiko ivuga ngo abahutu babayeho ahandi nkasanga ati ese ubwoko burashoboka mu gihe bafite ururimi rumwe bafite ubwoko bafite ururimi rumwe bafite donc umucumwe ese ibintu bishoboka gute nkanjye nk'umushakashatsi byansaba gukora appreciation aho zanyandika ibyiri nkareba ese amateka twavuyemo n'ubu ngubu ibyo bintu birahurira hehe ese koko birashoboka wara mu bindi bihugu ugasanga koko abantu ntibashobora kwitwa ubwoko mu gihe bafite umucumwe bafite n'ururimi rumwe abantu rwaduhuriye ku bintu byinshi utuye mu karere kamwe turya kimwe ndagira ngo inyerere ngari mu Julius inyerere kamburaga ni ubivuga neza aravuga ati abanyarwanda ni gute baba batuye mu gace kamwe bafite umucumwe abantu bahanye inka abantu basabiranye ku gasozi bahindukirana bakicana ese koko nubwoko kuri iyo mpamvu abanyarwanda ni bamwe izo nzitizi rero nagiye impano zo mu bushakashatsi ariko nk'umushakashatsi byasaba kugira ngo nkore appreciation ndebe ese koko ibi ngibi bavuga nibyo bivuga nanjye nkatangira nkavuga ati koko kuyo bwoko bwita ubwoko nuko bugomba kuba bufite ururimi rumwe umucumwe ndetse banatuye mu gace kamwe Tombe John Desire atubwiye ibibazo yagiye ahura nabyo mu guteranya ino nyandiko ngufi yatsinze ariko we ntabwo atubwiye ibyo yagiye ahura nabyo mu abanyarwanda bavuga ngo ni ibihato ubushakashatsi bukora nta kintu kigeze kikubangamira cyangwa se ngo kikugore kugeza ino nyandiko itambutse ikaba muri ebyiri za mbere ntabwo ndibuze kubyita ibibazo kuko ugize amahirwe uhura n'umuntu ufite ibitekerezo bitandukanye n'ibyo ufite aho ngaho nyine ufata amakuru kavuga ati noneho muri societe nubwo ndi kugenda gutya koko nari ndi kwandika kavuga ati bumwe n'ubwinge bwagezweho iterambere ariko nyine ukavuga ngo dore n'uyu nguyu yarahari ukumva bitekereza ati kubera ko bwari ubushakashatsi bushingiye kugira ngamije kugira icyo ntanga byari byiza ko nkora n'abantu batandukanye ikindi ntago mbyita ibibazo gihe kuko nyine nawe n'abantu batandukanyije nuko natekerezaga ndavuga ati se muri society imeze ite kandi nyine nibo byaba nakubwiraga ngo opposition iyo bitaba nyine nge ntago babaga bari opposition banjye n'abantu batabona ibintu uko mbibona nkabwiye ati noneho muze muhagarare hano turebere hano urebe kinge atari yishusho ntago ari ibibazo kuko nyine ntago twabibonaga kimwe nkabwiye ati noneho urabibona uko ngo ntuhagarare hano ari byo nkeka ko nyine no muri Afrika twakagiyemo tukitwa umuntu mutabibona kimwe ntimube mu kinyarwanda ngo umuntu mutavuga rumwe uzajya mu gihugu hanze ushobora kubwirirwa cyangwa ukicwa n'inzara kuko uri ahantu muri mu bantu batavuga ururimi rumwe ukicwa n'inzara ariko uvuze ati ntubona ibintu nk'uko mbibona ariko ngo ntuhagarare kuri uruhande none tubirebe gutyo nyine ntago ari ikibazo kuko nyine byamfashe kwandika inyandiko imeze nk'iyo wandika murakoze Honorable Ministre turagira ngo noneho mugire icyo muvuga ku gukangurira urubyiruko gukora ubushakashatsi kuri Ndi Umunyarwanda kuko babiri ba mbere batsinze baraboneka aho ni naho munatubwira noneho bya bihembo ese amarushanwa atangirira he bitangira gute nk'uko mubyumvise icyintu cya mbere twifuzaga kugeraho ni ugutoza urubyiruko kuba abacukumbuzi abashakashatsi babyise ubucurabwenge ariko no kwandika ntiduhore twandika iby'amahanga twandikaho ngo duhore n'urubyiruko rwacu ruzakure rugere rufata ibyo batwanditseho tubigire ibyacu kwa batangiye kumva ati ntitubyumva kimwe ariko wowe urabyumva ute nge ndabyumva gushya twahuriza he ko twese turi abanyarwanda
ese biraterwa n'iki kuba ubyumva kwawe ushobora kuba hari ikibi ibituma abyumva gucyo no kubera niko yatojwe niko yabwiwe yego ese wa muhandi makuru kuko ni umwanya wawe nawe kugira ngo utoze ni ukugira ngo rero twagira ngo tugire urubyiruko benshi bajya gukora ubushakashatsi kuko ntabwo wakora ubushakashatsi wicaye ku ishuri gusa ujya kuri society irabyumvite irabibonite imbogamizi cyangwa ibihato wawe uvuga ni ibihe twabikemura gute kuko iyo ugiye kureba ibibazo ntabwo ugarukira ku bibazo gusa twabibonye yego uruhare rwacu uyu munsi n'abandi bose ariko kubuho uriho uyu munsi we wakora iki kugira ngo ibyo bibazo bikemuke n'abafite imyumvire itandukanye n'iyawe wabigisha gute kugira ngo bumve ko bifite rezo cyangwa bifite icyo bimaze kugira ngo tubyumve kimwe tugarutse rero twe byadushimije tubonye urubyiruko rutangiye kwandika urumva burimo arabivuga mu buryo bwe umwe ni umwarimu arabivuga nka mwarimu akavuga n'ubucukumuza ikazadufasha gutoza benshi bazamuca mu babuko ni benshi twari dufite icyo kibazo tumaze iminsi tunatoza na ministeri y'uburezi abarimu banigisha amateka bagera kuri ryapfundo ntibabivuge bakavuga byabaye amahano yabaye mu Rwanda ntitubivuga uko biri kugira ngo nabato ntibizasubira ukundi banabimenye biradufasha yo kubona abarezi babyumva bakabisobanura ariko bagakora n'ubucukumbuzi abazamuca mu maboko ni benshi no mu nzego zitandukanye tukajya noneho n'abari mu yigalo amategeko abiga amategeko uko babyumva naho turabakeneye n'abari mu bucuruzi turabakeneye na muri sekiteri zose twifuza urubyiruko rubyumva bakumva ndi umunyarwanda bakanayicukumbura birashimishije rero kubona dufite n'abanditsi tuganye rero uko bizajya bigenda ni ku nshuro ya mbere tubikoze twabonye amikoro n'abafatanyabikorwa tubishyira hamwe turacyateganya nitubona andi mikoro tuzongera dukora ikindi cyiciro kizakurikiraho ariko ubu cyo twibanzeho ni ukugira ngo turangize icyiciro cya mbere cy'abanditsi inkuru ngufi na bya byiciro bitatu by'ama ifilimu cyangwa gukoresha imivugo indirimbo zuba kumwe rw'abanyarwanda n'aya mafilimu magufi cyangwa ikinamico niturangize iyo byiciro tuzashakisha andi mikoro kugira ngo tumenye ikindi cyiciro kizakurikiraho ari ingengo y'imari y'umwaka utaha itangira mu kwezi kwa karindwi byose bizagenwa nuko tuzabona abafatanyabikorwa bacu bitabiriye ariko twe nka ministeri ari y'urubyiruko n'umuco ari unit club ari ministeri y'uburezi na komisiyo y'umwe n'ubwiyunge turi tayari gukomeza kino cyiciro tuzabamenyesha igihe tuzaba twatangiye ikindi cyiciro cyo gushakisha abanditsi bandika kuri gahunda ndi umunyarwanda ibijyanye n'ibihembo nabyo turagenda ku bihembo mu nyanganire gato batangira ari bangahe kugira ngo bagire hari ari babiri urumva biko bitangwa ku ishuri bikamenyekanishwa bakoresheje imbuga nkoranyambaga ama website yo ku ishuri ku maradiyo tukabimenyekanisha mu bitangazamakuru bitandukanye benshi barandika handice benshi ku mashuri ko nabivuze ari amashuri umunani banditse ari benshi cyane ngira ngo inyandiko zabo zari zirenze 500 bari benshi cyane ariko nyuma yaho tugira abasesenguzi baturutse mu bigo bitandukanye baricara barongera barasuzuma bareba inyandiko zihize izindi inyandiko ku yindi inyandiko ku yindi zose zibanyura mu maboko bakareba bakabiganiraho nabo bagasesengura inyandiko rero zihizahize izindi nizi tuvuga uyu munsi no muri gahunda hari harimo yuko inyandiko zizahiga izindi n'abanditsi bazabahiza abandi na za ndirimbo n'iki tuzatubikorera publicite tubimenyekanishe no muri iki kiganiro nabyo biragamijwe nibigamijwe kugira ngo kugaragaza abatsinze abarushije abandi ibihangano cyangwa inyandiko nziza no kumenyekanisha kugira ngo nabo bakomeze abafite za YouTube babishyireho abashobora gukoresha imbuga nkoranyambaga za Instagram n'izindi bafite Facebook n'ahandi bamenyekanishe ariko natwe tubafashe nk'inzego za leta tumenyekanishe ibyo banditse kugira ngo n'abandi bazabisome sinzi niba nakomeza yego dukomeje ku bihembo nago ndi buvuge ngo nangahe ariko harimo ibihembo bishimishije nabyo tuzabimenyekanisha ni ibihe nibigera kugira ngo tubahembe ariko tuzabashimira cyane kuko bizaba bishimishije bizatera imbaraga cyane urundi rubyiruko ariko ikigamijwe si n'amafaranga cyangwa n'amikoro ashobora kuba atari na menshi cyane cyangwa ari make ikigamijwe ni uwo mutima ikigamijwe ni n'ubwo bushake ikigamijwe n'ayo mahitamo bahisemo murakoze cyane umubyeyi Madame Josephine mwumvise uburyo ki ministeri ishyira imbaraga
mu kugerageza kwereka urubyiruko ko rwahangana mu kwandika ariko nk'umurinzi w'igihango nagira uruhare runini mu guhugura ndetse no kwerekana ibikorwa byawe bigafasha kumva no guhindura hari icyo utekereza ministeri yakora hari icyo utekereza urubyiruko rwakongera muri ibyo byose nk'umuntu barebera ku Rwanda ari kubahugura murakoze ministeri y'urubyiruko ikintu kwe gukora cyane ni ugushyiraho koko za ngamba zifatika zo kugira ngo ryatorero ryo hasi bitaye ryo mu mashuri hasi mu midugudu rikomere bari abatwara sibo bagira uruhare rukomeye gufasha babandi ndakeye kuri wa gatatu uvuze ku mudugudu kwari mudugudu hari ikintu nashimye hari ho ikintu gitwa ngo umugoro w'ababyeyi ariko uyu munsi umugoro w'imiryango iki kintu ngiye cyanashimishije cyane kuko iyo bavugaga ababyeyi bumvaga abagore batwita bakabyara ariko uyu munsi umugoro w'imiryango ni wa muryango mugari urimo umugabo n'umugore n'abana rwarubyiruko umugoro w'imiryango rero ngiye mbona hakwiye gushishikazwa ko wende hamwe na Mineroke cyangwa na Mije Profe bagafatanya noneho wa mugoro wako kugakomera bababyeyi bakuye bagahugurwa barwarubyiruko rimo rugahugurwa babana barimo bagahugurwa ya miryango bababyeyi bagize umuryango ibyo bakuye muri ya mahugurwa akabijyana mu rugwi wabo bikazahurizwa hame bireba niki cyakozwe niki cyahindutse mu mudugudu wacu aho dutuye numba icyo kintu cyabari gifite imbaraga zikomeye biturutse hasi hariye nka nk'umunyeshuri umwe muri babiri batsinze John njanga bikunda hari byinshi wanyuzemo kugira ngo iyo nyandiko igeraho igeze ubu ngubu ariko hari n'abazandika nyuma yawe hari n'abazakora hari n'abazahangana mu bundi buryo butandukanye John wababwira iki wanasaba iki ministeri kugira ngo yenda ubutaha aya marushanwa azabe azarushaho kuba meza ndetse anakangurira icyarimwe abantu benshi yatubwiye 500 ubutaha ushobora bagomba kugera ku mubare w'abangahe ese babigenze bite ikintu cya mbere mbwira abandi bazandika nyuma yanjye kwango nibatekereza kwandika nkuko nanditse mu myaka 33 imbere nta uzagwa mu nyanja ya Mediterane yambuka agihuraye amahitamo yacere mu biganza ushobora kuba ati ntibindeba bakakanya ariko niho uzagwa muri iyo nyanja rero amahitamo bari mu kiganza cyawe impamvu no munsi tuba tugiye muri Amerika ni gake dutekereza ko abanyamerika tumaze imyaka irenga ibiri bavuga ngo Black Lives Matters ese ugiye wamaze kumwira cyangwa ugiye nk'umwirabura ugiye kuririmba Black Lives Matters kuki utakandika tugahindura haturi nibumve ko bagomba guhera naho ministeri bashyira ingufu kuko nyine ndeba narebye abanyarwanda bari hanze cyane cyane bari mu Bubiligi bafite ikibazo bafite ikibazo ko ababyeyi bafite ariko hakabaye ko no mu nteko ishinga amategeko sinzi baransobanura neza mu itegeko nshinga isi imaze gutera imbere mu myaka 5 iri imbere tuba dufite ibyo bita virtually reality biteye imbere nimba uno munsi twavugana n'abo banyarwanda batorwa byibura nyine ababahagarariye mu nteko ishinga amategeko bajyemo abari aho ngaho uri kubavuga ati hano hari umuntu twibutsa ko no gufata imyanzuro mu Rwanda bitureba nyine naho mu nteko wawe barimo murakoze John mu munota umwe wagira icyo usaba ministeri kuko inyandiko yawe iri muzatsinze ariko hari icyo usaba kugira ngo wende ejo n'ejo bundi impinduka izabiganisha heza ministeri nyine ihe imyigisho umwana ntiyige filozofi ngo ajye guhera kuba filozofe najye guhera ahere kuri Jean Kerouso bareba abanyarwanda batekereje u Rwanda umwana mbere yo kwiga Jean Kerouso abanza mushakira umunyarwanda utekereje abanyarwanda murakoze ndagushimye cyane Desire mu munota umwe watubwira icyo usaba nka ministeri kugira ngo ejo amarushanwa azarushaho kubameza ikintu nsaba ministeri cyane cyane ni ugushyira imbaraga mu rubyiruko cyane cyane ku byerekeranye no kwandika nk'uko n'ubundi barabikoze ariko cyane cyane ntibarebe kubiga gusa bajye nta handi n'abandi nabo batiga babandi nabo batiga bakuremo ibitekerezo barebe ese bafite ibitekerezo bihe ese ni iki batekereza ku bindi mu Rwanda donc bya bitekerezo byose babikusanye barebe ikiri ngombwa icyakorwa ndetse n'icyateza imbere igihugu
Murakoze cyane, reka nshimire buri umwe mu batumirwa twari dufite ku nyunganizi yatanze ariko by'umwihariko. Reka nshimire Honorable Rosemary Mbabazi, umunyamuryango wa Unity Club Intwararumuri, akaba ndetse na Minisitiri w'Urubyiruko n'Umuco. Reka kandi nshimire Madame Josephine Murebwayire, umurinzi w'igihango ku rwego rw'igihugu. Sinabura kandi gushimira Tuombe John ndetse na Aisha Kiedezire, tunababwira tuti felicitations mu ndimi z'amahanga. Ariko nanone dushimire n'abandi bose bagize uruhare muri iki kiganiro, ari abakoresheje imbuga nkoranyambaga ndetse n'abahamagaye ku murongo wa telefone. Ikiganiro dusangira ijambo cyayobowe nanjye Uwera Jean Maurice. Reka bifuriza gukomeza kunogerwa na gahunda ya televiziyo Rwanda ikomeje kubagezaho.